Hura n'umugabo ujya muri koma. Ahuye n'umugabo njya muri koma. Ndaremba nyine ariko nabonye ibintu byinshi ndi muri koma. Njya kunyereza nk'ibihumbi bitanu by'idolari umuminisitiri muri Nigeria. Kuvuga ati Imana yajyaga. Eh, n'ukuri ko Imana ntago mubeshye. Yigeze unaryamanye na ministeri? Eh, yigeze kuza no mu Rwanda kundeba amara umunsi, yamaze umunsi ari n'igice, yari ari muri transit. Aza mu Rwanda kundeba aba hari akurire migo. Turagumana, turagumana, agiye kugenda afata inuza envelope irimo ibihumbi bitanu aramereza buri kwezi yamaga, buri kwezi yamaga nk'ibihumbi bibiri by'idolari. Yari umusaza ariko ari umwana mwiza. Akazi uzikoreye mpamvu abakobwa bamwe bakageramo ntibakavemo. Abamerekeje ari abagabo bagera nko kuri batandatu banjyanye mu cyumba cy'uwo mugabo. Baranjyana, turazamuka. Tujya muri esanseri turazamuka bageze ku cyumba cye barakomanga. Ngiye kubona bari bambwiye ko nyine ari umugabo w'umukire. Ntabwo bari bambwiye uwo ari we, bari bambwiye ko ari umugabo w'umukire. Ubwo ngubwo tugezeyo barakomanga, bakomanze ngiye kubona mbona ikigabo cy'igisaza kirasohotse. Cyari igisaza. Cyari rimwe wanjye bwa mbere. Oya. Icyo twabonanye mbere cyari gikabije. Wowe ntabwo yari. Cyagenewe wabonaga kiri bukugweho. Icyo kintu nibuka. Wowe urabona nabonaga amahana yanjye habura nk'amasegonda ngo yipfire. Yabonaga izuba rimwe agahita yipfira. Ariko ubu yaranapfuye disi. Wasanga yarapfuye ntabwo uza bari abagabo tuba twarayiryamanye na benshi. Benshi baba barapfuye. Benshi baba barapfuye tutanabizi. Numva ku Mana. Baba barakomanze mu cyumba cya minisitiri. Turakomanga. Dukomanze ngiye kubona mbona haje igisaza cyari cyambaye ibirinete cyabigejeje hano kireba gutya. Cyahise kindeba kiranyitegereza kimvana ku birenge gutya n'ibirinete kikajya kindeba. Kirangije ngiye kubona amashyiba ngo komu, ngo komu, ngo komu my love. Reka da. Ni ukuri kw'Imana. Ariko ngiye inyuma gato. Agiye kugenda arambwiye ngo njye kumwereka mu rugo. Ujye kumwereka kwa nyirabukwe. Oya, mu rugo, mu rugo iwawe. Iwanyu nyine, ubwo se ibyo yahitaga kwa iwawe? Iwawe. Ntabwo yari azi ko ufite umugabo? Ntabwo yari azi, nari narabimuhesha ko mfite umugabo. Bimbana ihurizo, ndavuga mwana. Ndamwereka he mwakabyara. Ndavuga ndabigenza gute kuko ibintu uko bigiye kumbana ikibazo. None Imana nagize umugabo wanjye yari agiye ku kazi. Yari yagiye ku kazi. Hari abagore birirwa berekana ingo z'abagabo babo ngira bati hano ni iwanjye ni kwa mama. Imana nagize ngo baragiye ku kazi. Kuko nari mfite abana b'abahungu narabyara umwana w'umukobwa. Turagenda tuhageze umugabo ndahamwereka inzara yireba icyo gihe nyine nari mu bukoresho bwa feke nyine buri aho busanzwe. Aragenda areba icyumba uzi ko yaryamye no ku buriri we. Ubw'umugabo? Iyo wiryamye isoni ziranyisha nawe ati ibaze ngo. Ntumbwire ko mwaryamaniye ku bagabo b'umugabo. Oya ntabwo twaryamaniyeho yarahajyamye aravuga ngo ubu ngo yaba ndi hano ngo ni hano twari kujya turyamana. Ngo ubu ni uburiri bwanjye. Yewe data we. Yewe mugabo we. Umugabo we. Umutima ati ntabwo uzi ko ubwo bugabo buri ruryamyeho. Ari ubw'umugabo wawe. Ari ubw'umugabo. Urutima rwari ruri kudunda nka we ati ma. Aramutse yinjiye. Nawe ati baze nk'umugabo wanjye aramutse yinjiye. Yesu we ko byaba ibibazo. Uwo mukobwa wadutwaraga yari ari muri saro. N'abana nyine bari muri saro b'impanga n'uwo mukobwa wundi nawe yari ari muri saro. Ngewe nyine ndi kumwereka inzu urumva nk'umuntu w'umugabo uzi ko akwishyurira inzu. Naramweretse ndamutembera tugeze mu cyumba cyacu nyakubahwa n'ikigabo kirarambaraye. Kiryamye ku buriri bw'umugabo wawe? Kirarambaraye ubwo waburanyije ndavuga ati ndapfuye mwokabyara. Ibaze ahita avuga ati yego reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza. Niba utameze neza kandi ukomere wihangane wumve yuko isi tubamo niko bigenda. Uyu munsi biba ari byiza, ejo bikaba bibi. Uyu munsi biba ari bibi cyane utabona imbere, ejo bikaba byiza kubera Imana. Nta mpamvu yuko ucika intege, nta mpamvu yuko wiheba, nta mpamvu yuko wiburira icyizere, nta mpamvu yuko ucika intege. Ni ikintu nkunda kuvuga, imbere ni heza, birashoboka. Nibwo buzima. Ndi kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu, ngaruye Amanda. Ubushize twakoranye ikiganiro si umwaka ushize ra? Umwaka ushize. Twakoranye ikiganiro mu mpera z'umwaka, ni mu cyumweru gishize. Twaganiriye aduha inkuru y'ubuzima bwe. Mu by'ukuri
hari abantu banditse komanteri bataramenya iherezo ry'ubuzima bwe, kandi abantu burya batuka Amanda cyangwa bandika amagambo mabi atamushyigikira nk'umuntu wahindutse, nabo usanga bakiri mu byaha. Burya umuntu wa nyawe areba umuntu akareba aho yaturutse, ntamujajingire muri past aho ukareba muri future cyangwa ukareba muri present, ukamenya yuko uwo muntu ibyamubayeho naba hari ibindi bikubaho bidasa n'ibyo ariko nabyo bitari byiza kandi wahindura. Ikindi hari nabandi baba bagikora nk'ibyo Amanda yakoraga, bafata umwanzuro mwiza wo guhinduka. Nicyo iki kiganiro cyari kigamije, niko mbitekereza. Sibyo Amanda? Nibyo. Agatongora sa neza. Sa neza kabisa. Ushize wari wambaye ibintu binini, niba batinya abantu batekereje ko ari uvuga bati n'ubundi uyu muntu nakaraya. Sa neza kabisa. Murakoze cyane Sabe. Siko bishobora kurangira noneho ubukwe butashye. Usanshingira. Byabuzwa n'iki? Abantu uzanshingira buriya. Birashoboka. Si wahindutse se? Narahindutse pe. Warahindutse kandi ni nabyo byiza. Umeze neza ariko? Meze neza ndashimye Imana. Umwaka wutangiye neza se? Nawutangiye neza. Umeze neza. Umeze neza? Umeze neza. Okay. Aha, igice cyatambutse ubushize. Abo muri famiye bacyakiriye gute? Abo muri famiye ntabwo babyakiriye neza, barishima, barahamagara benshi, barambwira ati felicitation kuba warafashe umwanzuro, kuko benshi bari babizi, ariko abantu benshi wenda bashobora gushidikanya bumva ko wenda kwakunda umuntu agwa kongera akabisubiramo, kuko ntabwo ari ubwa mbere nawe banyishijwe nkongera nkagwa. Abenshi rero bamamagaye bambwira ati kuraje, noneho kuva wanafashe n'umwanzuro ukajya kubivuga kuri televiziyo, ukajya gusangiza abantu ubuzima bwawe, noneho ndumva ko wafashe umwanzuro burundu nakuka utazongera. Ndababwira ati murakoze nyine, kandi koko ibyo nakoze nabitekerejeho, ntabwo ari ibintu nakoze ngira ngo abantu bandebe cyangwa amenyekane, ni ibintu nakoze mbikuye ku mutima, kandi nari narabisezeranije kugira ngo bifashe abandi, kandi nari narabisezeranije Imana ko nzabikora. Na mama wawe? Na mama. Mama yarabizi. Sabe, tuvugisha ukuri, reba muri telefone yawe urebe igihe nakwandikiye nkubwira ngo dushobora kubonana. Yego. Nakwandikiye ku itariki 9. Reba muri telefone wenda abantu bashobora kugira ngo ibintu mba mvuga wenda n'uguhimba cyangwa se reba message ya Amanda urebe umunsi wa mbere nakwandikiye. Byari itariki 9 ari saa moya z'ijoro. Yego. Nari 3:35. Yego. Mama noneho yakoze accident ku itariki 10 mu gitondo. Ni ukuvuga ngo hariya ibintu byari bigeze kuri finali, namaje kubwira mama neza, namubwiye ati mama noneho ndi ready, nshobora kugenda noneho nkakora ikiganiro, kuko mama we yaranshigikiye pe. Kanguserive. Yego, murakoze. Urumva mama yaranshigikiye, nta kibazo yari abifiteho. Kanguserive ababwire. Ubushuti wanjye guri uraho muri hoteli barakoze naranze hano nishye mana yanjye. Murakoze. Sha, ibintu wakoze no muri hoteli bakaba bakuzi. None ariko Amanda yarahindutse nk'uko abyaramo. Yego. Ubwo rero Sabe nakwandikiye ku itariki 9, sibyo? Z'ukwa 12. Buriya nari maze iminsi ndeba ibiganiro byawe, ndeba ukuntu ufasha abantu, ukuntu abantu baza nyine bakaganiriza u Rwanda, nyine abantu benshi n'abari hanze bakabibona bakaba babasha kubohoka. Ibiganiro byawe birafasha pe, kandi ndagushimira. Yego. Urumva. Ubwo rero sinzi ukuntu najyaga ngerageza nimero yawe ngo nguhamagare ikananira, sinzi impamvu wenda wari mu Rwanda. Niyo mpamvu ko naraguhamagaraga bikanga, noneho ndakwandikira buriya nari maze iminsi ndi kugushaka ariko narakubuza. Nibwo rero buriya nari namaze gufata umwanzuro niyo mama adapfa, kuko n'ubundi njye ntabwo nabiteganyaga ko mama azapfa, numvaga ko bino bintu byose tuzabikomezanya. Ariko nakwandikiye ku itariki 9 mbona bireme, namaje kubiganirizaho na mama. Mama yambwiye ati noneho nimba wumva uri tayare kabisa genda uvuge mwana we, wenda ubuhamya bwawe mama arabuzi cyane, hari n'ibyo nashobora kuvuga imbere ya kamera. Mama yarambwiye ati nzi ko ubuhamya bwawe hari benshi buzafasha. Yego. Ndagushigikiye rero, ahantu hose uzakenera inkunga
nzagufasha mu masengesho naragusengeye murangusengera genda ukora ubwo niki imana yaguhamagariye yego ubwo rero mu nshuti zawe babyakiriye gute inshuti zanjye ariko rero njye burana n'inshuti ngira mvugishije ukuri bari abantu twakoranaga uri kare akazi nago bari inshuti zanjye pe mu byukuri kuko nyuma nasanze atari inshuti zari inshuti z'umuhanda eh wo wahamagara ukamubwira ati mfite rinye ngo ino ngupangire gute kwakunda uri kumwe nawe nakurangira hari rinye ukajyayo nawe akakurangira ariko nago ari za nshuti ushaka kugira nk'ibyago ngo zigutabare urumva cyangwa se ngo ugire ikindi kibazo ngo ube wazitabaza ni babandi nyine b'umuhanda batari abandi b'ubundi buzima ubwo ibyo mwahuriraho n'iby'imihanda ibindi by'indi si yo hanze nago mubihuriyeho yego umuntu nzi umwe wenyine muri iyo industry tubivuge wenda industry umuntu umwe muri iyo industry niwe nabonye ufite y'uburara niwe muntu nzi nibura ufite umutima mama yitaba imana yaraje kunsura turaganira aramumuriza aritanga mana amafaranga arambira ati utange kuri contribution cyangwa nimba ari ikintu ukeneye wanayaguramo wenda ukaba wayikemuza urumva uwo niwe nzi ko afite umutima koko wa kimuntu ukunda n'imana nubwo wenda nawe astragoringana n'ubundi buzima wa mugane bw'ibyo byaha ariko nibura afite umutima wa kimuntu ariko yabivuyemo nawe nago arabivamo neza yaranambwiye tuzansengere twaravuganye kuko akibona niwe muntu ahari wa mbere wabonye ubuhamya yahisemo amagara arambwiye ati mati nakubonye ku isimbi ati koko wabivuyemo arambwiye ati yewe ati mana nanjye ati ntago nabishobora ngiye kujya ku isimbi kuvuga ati sabura wabishoboye gute ndamubwiye sha ni imana nyine ni imbaraga z'imana n'imana yanshoboje nanjye ntago nari nzi ko nabishobora ntabwo biba byoroshye gukora uburaya imyaka kuva 2000 na kangahe bibiri ako nagiye mbivamo nkabisubiramo ukabivamo kongera gusubiramo nyine yashuze hejuru y'imyaka 10 aya ntabwo ari imyaka 10 sabe kandi mu gahunda ya 2013 ubu turi mu 2024 reka ni ukuvuga ngo nabanye n'umugabo Demir Ons wabanye n'umugabo na imyaka 9 yego yego ni ukuvuga ngo ariko hagati aho ngo kuko ngo abanaga n'umugabo ukajya no kubikora ukongera ukagaruka ariko mbana n'umugabo nageze aho ndakizwa umugabo buriya bitangiye nko kugera hafi muri 2000 ajya ni kangahe 2022 ibanza 2020 ni 2019 na 19 niho wenda natangiye ariko gahoro gahoro ariko imyaka 5 ariko nayo si mike imyaka 5 ukibuka nabyo bindi wakoze mu buto si gihe gitoya ku buryo umuntu ahita ahinduka mu isegonda rimwe ngo wahinduka nuko reka dukore igice cya kabiri cy'ikiganiro nyagasana ratuyobora ubushize twasoreje ku gice cy'ukuntu wari muri Kenya hanyuma ugera igihe niho wafashe indege ugaruka mu Rwanda muri Kenya oya navuye muri Ghana wavuye muri Ghana nibwo wabiseze cyagiye ukubitana n'umwicanyi oya n'umuntu wa mugabo wanuburiye akange amafaranga wa mutubuzi wo muri Suwede niho byarangiriye ubwo umutubuzi wo muri Suwede uko wamucitse ugaruka hano mu Rwanda ubwo tugiye guhera ukuntu wageze hano mu Rwanda wa mutaximene wagutwaye kaza kubwira tuzahinduke ni iki ndese umutaximene nabuze nimero ze nabo n'ikiganiro azamvugishe ako nzi ko nawe azishima bura nakibona azabona koko ko inama yangiriye itapfuye ubusa ubugeze mu rugo harya washikiye mu rugo cyangwa washikiye ahantu oya nashikiye mu rugo ikinyinya aha ndagenda uhagera nta nijana oya nari mfite amafaranga mfite amafaranga hari umugabo wari wanyoheje amafaranga nakubwiye wanyoheje amafaranga kuri amazina ya sister wanjye kuko nari namubeshye ngo kuko nari ndi hanze iyo yanyohereza sinari kubona uko nyafata ahubwo ngiye namubeshye ko nabuze irangamuntu mubwira ko agomba kuyohereza kuri nimero ya sister wanjye arayohereza sister wanjye aragenda arayafata ayanshirira kuri mobile money hari n'utundi dufaranga dukeya nyine nari mfite kuri mobile money nk'uduhumbi wenda nk'150 urumva naje mu Rwanda nyine ariko urumva umuntu wari umenyereye kugira wenda nka 1,000,000 cyangwa enye kuri konte ubundi iyo kuri konti yanjye atabaga hariho nibura 2,000,000 numvaga nta mahoro mfite wabigenza gute nyine nabaga nyafite ari aho ngaho mvuga ati in case aya mafaranga yirwa uba wumva niyo ufite n'udufaranga uba wumva nawe wumva ukomeye wumva ukomeye ntabwo ari kimwe no kwicara uzi ngo
nta nijano ufite rero ngiye nari narihaye intego mvuga ati nibura uko bizajya babimeze kuri konti yanjye hagomba kuba hariho utumiliyoni tubiri tudafite ikibazo mu gihe wenda hazi ikintu cy'ikibazo utwo dufaranga nkaba natwifashisha nuko ngiyewe nari nabifataga ariko naje nyine urumva iyo miliyoni zibiri zitabaga zuzuye wahigaga abagabo hasi hejuru mpaka yuzuye nayo yahigaga nyine nkayasubiza urangiza utundi two ku ruhande nkagenda nukoresha ibindi ariko nkagira intego yo kuvuga ngo kuri konti yanjye nibura hagomba kuba hariho miliyoni ebyiri icyo ni ikintu nari narihayeho intego ko kuri konti yanjye hagomba kuba hariho amafaranga uko nyine naje na amafaranga afite urumva utwo nari mfite bari baratundiye twose yego kuri konti ari vide urumva rero nago nari nishimye bikubitaneho n'ibintu byari byarambayeho nago nari nishimye pe ubugeze mu rugo umeze neza banumva mfite inyota iyo ndi kuvuga mba nshaka kunywa nyine niyo mpamvu mba ndi kunywa buri kanya oya nta kibazo ubugeze mu rugo niho twari tugeze ubugeze mu rugo nyine uva muri Ghana ndaza ubwo hari muri vacance abana batari kwiga turasengana twese n'abana na mama urumva noneho igihe cyo gutangira kigeze kuko naragiye muri Ghana umugabo wanjye yagiye kundega papa w'abana yagiye mu buyobozi arandega ngo umugore yatwaye abana ngo kandi ngo arifata akabata akagenda akajya mu bintu bye nyine bibi ariho nshaka no kwita nsubiriza abantu baba bavuga ngo ubuhamya bwanjye ngo ko ngo buri kuri YouTube ngo abana bazarinda ngo buza abana banjye bazabibona of course abana banjye bagomba kubibona sabe sibyo hari nibyo babonye hari nibyo babonye urumva na papa wabo nabo bantu n'abakozi babareraga abantu nago turi beza arukuntu abantu bangiza abana b'abantu ugasanga umuntu arakwanze kandi ntacyo mupfa nk'uwo mugabo wagiye kundega ngo nagiye nataye abana n'ibiki byose bishobora ko wenda byaraturutse ku ngaruka ze cyangwa n'ibiki byose ariko abantu mubyumve abana banjye bagomba kubimenya hari umumama w'inshuti yanjye nashatse kuvuga izina arera abana be yabona ingo zisenyutse akabazana mu rugo rwe akabazana akabarerera mu rugo rwe yaratubwiye ati njyewe mba nshaka kumenya ngo inka zanjye nkamenya n'uko ziri kwabira ngomba kuzishyira hafi yanjye rero twebwe nk'undi muntu twari turi kumwe turi kuganira yaravuze ati ni gute abantu bakuru abantu b'abagabo abantu bakuze bafite imyaka 40 baba mu rugo rwawe nanjye nago of course nabyifuza ko abana banjye baza kuba mu rugo bafite imyaka 40 ariko buri wese abafite uko arera buri wese abafite uko yumva ibintu sabe uko wumva ibintu nago ariko ngiye ngomba kubyumva cyangwa ukuriya yumva ibintu nago ariko ngiyewe ngomba kubyumva rero ngiyewe nafashe gahunda ko abana banjye ikiganiro nibakibona bazamenya ukuri bazamenya ukuri kandi kugira ngo nabo batazigera baca muri za nzira ngiye naciyemo bazabimenye mfite uko nzabaga hari ibyo nagomba kubaganiriza nk'abana hari revo ngomba kugeraho mbaganiriza hari n'ibyo nagomba kubabwira ariko nibura bagomba kubimenya kuko bakamenya ngo mama wacu yabaye indaya aricuruje akamenya ngo indaya ni umuntu uryamana n'umuntu akamwishyura hari ibyo batagomba kumenya bindi birenze kuri ibyo wenda bazagenda babona uko bazagenda bakura nkabaganiriza ariko njyewe abana banjye n'inshuti zanjye numva ko bagomba kumenya ubuzima bwanjye ku buryo nabo bazirinda kumera nkanjye nk'umukobwa wanjye cyane cyane ndamukunda ndamusengera ni umwana mwiza ukunda Imana rero agomba kumenya ukuri kugira ngo n'ejo bundi abana nago tugumana nabo ejo ashobora kuzisanga muri Canada cyangwa akisangayo ugasanga agiye mu bigare bibi bikamukurura agomba kumenya ko bya bintu mama we yaciye atazatusha n'umunsi n'umwe ngo abikore nkamubwira ati brasha ibi bintu n'ibi byanzaniye izi ingaruka izi n'izi icyaha ingaruka z'icyaha icyaha cyose kigira ingaruka urumva icyaha kirakura kikabyara urupfu abana nkabigisha bakamenya ukuri bakava mu bintu kandi iyi si ni mbi koko iteye ubwoba irimo ibintu nabo bakanamenya ibyakubayeho bakamenya ibyambayeho rero abo bantu bafite ikibazo ngo abana ngo bazamenya gute ngo mama wanjye yari abizi
abana banje nibakura bazabibona na mama akubwiraga tuzavuga ibi bintu nyina mamarambwiraga ati uzagenda uvuge uzagira buzafasha mu buzima bwawe kuko ufite amateka akomeye ufite ubuhamya bukomeye mwana wanje kandi isiranduye irimo abantu babagize satani iri gukoresha imbaraga zikomeye wenda wowe harabo wabasha kugarurira ku mana urumva rero abana banje bagomba kubimenya bakamenya ko ibyo naciyemo hari wenda iyo migozi ya karande yangendagaho iyo migozi tukayisenya generation y'abana banje ikazabaho ibohotse ubundi ni nacyo kintu nshaka niyo nego nshaka kugira ngo n'abanyarwanda n'uwari we wese ubone iki kiganiro azabeho abohotse amenye ukuri amenye ko satana ari umwanzi wacu turwanya kandi baravuga ngo niturwanya satani twivuye inyuma nawe azaduhunga rero nari napanze ko mbere yuko dutangira ikiganiro ndi busabe imbabazi abanyarwanda famiye imana cyane cyane kuko buri gihe muranyisaba imbabazi wenda aho bashobora kumva wenda ibintu byanjye bikabije cyangwa ibiki bambabare wenda nko kuba nk'umunyarwanda ashobora kuba ati wenda yadukojeje isoni kuri komantere nabonye abantu benshi bavuga ngo abanyarwanda akazi ngo murinda ahantu hose urumva kavuga ati wenda mudukoze isoni ariko nago benshi tuba ari twebwe tuba dufite izindi mbaraga kuko navuga ko utazi ibyo wakoze nkanya nimumbwira uti ibyambayeho ngiye bintera ubwoba iyo nirebye biteye ubwoba sabe nanjye njya nkurura amateka yanjye nkavuga ati uyu se ubu ngubu yari njyewe mwatekereza noneho sabe ikintu nibagiye kukubwira mu buhamya bwanjye hari umugabo ntabwo mbizi pe yajyaga ambwira ngo arankunda ariko ntabwo mbizi koko nimba ari urukundo rw'ukuri ariko hari ikintu uwo mugabo yankoreye koko mbona ko ashobora kuba hari mu rukundo umugabo twaragiye turasangira n'abantu benshi turangije amfata video nanyweye nasinze arangije twaratashye buri wese aragenda we nyine yaravuye hanze avuye muri Amerika aramamagara nari ndi muri Ghana turagenda turasohoka n'abandi bakobwa benshi turangije tumaje gusohoka turataha tujya buri wese ajya iwabo urumva ariko umugabo yamfashe video arambwira ati ama iyi video nago nayifashe kugira ngo nzakwexposinge ejo nzagushyire hanze ahubwo nagufashe video kuko nabonye utari normale mu mutwe ati nakubonye mbona ibintu uba ukora iyo umajije kunywa inzoga mbona urahinduka ukahita uba uwundi muntu atari amanda njyewe nzi ntacyagiye wagiye gusimbuka mu igorofa urumva yarambwira ati uhita uhinduka ufite imbaraga mbi zigukoreramo zidasanzwe ati rero uri nk'umuntu witekerezaho amanda umenye ko uri umubyeyi ufite abana ntabwo ari uko wakagombye kubaho ati nanjye nabonye ibintu nimugoroba uri gukora ngira isoni urumva binera isoni kuko yaranambwiye ati amanda sinzongera no kugusohokana nimba ari kuriya umara kunywa inzoga ugasaragurika ugasinda ukamera nk'umusazi sinzongera kugusohokana yanywereje nanjye video urireba mfashe telefone Yes umwami Isabe ushaka kuba dega wakoze ku isi ari umuntu umwe wazikoze wenyine Yes we umva uziko hari mu muntu habamo abantu benshi nanjye video narayibonye amarira ndaturika ndarira ndavuga ati mana nimba ngeze ahantu hameze gutya nanjye nkuri ibintu nanazi nataye umutwe meze nk'umusazi noneho ngeze mu irimbukiro satani yaranyibye satani aranyangiza hasigaye kunyica kuko umugambi wa satani ni ukwica kwiba no kurimbura nicyo kintu cyamuzanye mwisi nicyo cyamuzanye ku isi ubundi satani niyo migambi rero ibindi byose yari yarabishoboye icyo yari asigaje kimwe ni ukunyica gusa akankura mu mubiri nyine bikarangira nkashiduka wenda mvuye nko mu muhanda nasinze ikimodoka ari kikaza kikankubita ibyanjye bikaba birarangiye umugambi wa satani ukaba aravuze ati wawu ndatsinze icyo nicyo cyonyine satani yari ategereje ku buzima bwanjye ariko ndashima imana yo mu ijuru ko yanabaye ikarengera ubuzima bwanjye uwo mugabo narayibonye mbanza ngira ubwoba ndamubwira none se kuki wafashe iyi video urashaka kuzayishyira kuri social media wenda ukavuga ati reka n'abanyarwanda biyandarika cyangwa ibiki ubundi wayifashe ugamije iki arambwira ati ama njyewe ntabwo nafashe iyi video ari ikintu kibi ngamije
nafashe iyi video ari yanjye nawe gusa kugira ngo ngusharinge ubashe kwireba undi Amanda ukurimo wirebe umenye ngo harimo undi muntu cyangwa izindi mbaraga zimoresha ibintu nange nazi yego ndamubwira sawa urakoze ariko ndakwinginze naramutakambe namwe ati ndakwinginze ukabyarawe iyi video nazagira umuntu numwe uzayisharinga ramwe ati nago nzanabikora nabikorera iki se nakamaro nakamwe ka iyi video ya nago yanzanira amafaranga nacyo uretse kugusabye kayenda gukunda urumwana mwiza uretse kugira ibintu by'ibisazi kandi uri umubyeyi ndakubaka nange ndi umubyeyi narabyaye nabyaye abahungu n'abakobwa nago urushaho kwifata ngo ufate umwana ungana nawe w'umubyeyi ngo nje kukwandarika hari ahanze ahubwo wowe nasubiye iyi video Amanda utekereza uko ubikorwa by'ubusambanyi wakoze byose by'ubusazi wakoze byose hari izindi mbaraga cyangwa se ari nka shitani wagukoreshaga cyane ka ko ari satani wankoreshaga pe nago nago ari ibintu biri normal reka ugadukomeza ubuhamya bwawe reka dukomeza ubuhamya dore cyagiye 2013 cyangwa twomereza mu rugo dore kuri 2013 ndumva twahera cyagiye ugwa muri koma noneho turahava tujye mu rugo turahava tutatujye muri koma wari wabisimbutse noneho nagiye muri koma mara nk'amasaha nk'atatu ndi muri koma uhura n'umugabo ujya muri koma aho n'umugabo njya muri koma ndaremba nyine ariko nabonye ibintu byinshi ndi muri koma ariko nabwo ibintu byose nabivuga kubera ni n'amasaha n'ibice ariko nibura ndavuga iby'ingenzi nagiye kubona mbona ibintu by'ibidayimoni biraje biranzunguruka birangije bimbwira ngo mvuge ikivugo cy'urupfu ndabwira iki nyine ugenda utangira guta ubwenge naratubwenge mbere yuko n'ubwenge nagiye kubona mbona ibintu by'ibidayimoni byinshi biraza biranzunguruka noneho icyari gifite ibintu by'ibihembe binini cyane kimagarara gutya ku mutwe gihagarara ku mutwe wanjye kirangije kitakimbwira ngo we ngo wesha ngo vuga ikivugo cy'urupfu ndabona ikivugo cy'urupfu nese ngiye ko nta kivugo cy'urupfu nzi barambwira ngo urasubiramo ngo ibyo tukubwira ngo nibyo uri busubiremo ibyo bambwiraga nago numvaga ari ibintu by'ibiterime byinshi dukunda gukoresha ku isi na za ndagaswe narayumvishije pe nago mbabeshya n'imbere y'imana kandi wayumvanye amadayimoni ni ukuri nago ibintu mba nje kuvuga hano nago ari ibintu mba nahimbye wenda nago nshobora kuza kubeshyera imana kuko nzi ko iyo ndi hano imbere ntabwo nabeshya abantu kuko mbeshya abantu naba mbeshya imana kandi ntabwo ngenjya nyinisha imana nshobora kugukinisha cyangwa akinisha undi muntu ariko iyo bigeze ku mana kuko namenye imana ndayisobanukirwa ntabwo nshobora kubeshyera imana hari na gato ubwo rero nagiye kumva numva bambwiye ibintu byinshi ngo mvuge bakajya bambwira ngo asubiramo icyo bambwiye na ndagaswe nayisubiyemo barangije icyo nzi kuri finale nuko bahita bavuga ngo mpfe ukavuga ngo mpfe bahita kita kimfata gutya amaso kiramfunga amaso noneho rero kimaje kumva mu bibera ku izina kindi kintu wibukaga nta kindi kintu nibukaga ubwo nyine nanjye nari nataye ubwenge nari nagiye muri koma ubwo ngubwo ngiye kumva nashidutse mbona haraba numva narebye gutya akabati kari karimo mbona hameze nko muri morugi mbona akabati bashyiramo abantu nakareba gutya ubu hejuru uburambuke n'ubukibya gutya kureba hejuru hejuru ubugari nimbona aho karangirira na gutya nimbone nkareba gutya hepfo nimbona aho karangirira nareba kwa kundi uburi nko mu mazi ubona ahantu hose ari amazi ubona utaza aho iyo nyanja irangirira nuko nako kabati nakabonaga noneho nkumva imiborogo myinshi mu ndimi zitandukanye kandi nkumva ayo majwi ni ay'abagore gusa abagore bari kuboroga benshi bafite imiborogo noneho mu gihe ibyo bintu majije kubyumva ngiye kubona mbona baramfashe banshyira muri ako nanjye banshyira mu kabati kanjye barafunga ibyo ni ibintu nabonaga gutya nk'uko nari ndi kubibona sinzi nimba ari muri koma sinzi nimba ari iyerekwa ntabwo nzi ukuntu nabisobanura mbona nanjye bahise bamfatira akabati banshyiramo barapfundikira
noneho numva amajwi nkajya nifata gutya ku matwi kuba hari harimo amajwi menshi abantu bari kuboro imiboro ninkubwira ngo imiboro giteye ngo y'abagore gusa noneho ngiye kubona muri ako kabati bya bidayimoni birongera biraza byishimye birimo guseka biri guseka amaso yabyo hasaga umutuku noneho twebwe hano ari umukara byo hari umuhondo mu maso yawo hari imbone yari umuhondo noneho byari umukara ubona gusa amaso yonyine n'uduhembe kimwe cyagifite ibihembe binini utundi dufite amahembe aringaniye atari manini cyane ariko kimwe cyagifite binini cyane noneho rero ngiye kubona ibyo bintu biri kuza byishimye biri kumfata birimo guseka ariko nareba ku ruhande nkabona n'ahantu hari umuriro mwinshi umuriro ugurumana nkabona ahantu hameze kwa kundi nk'ikirunga nigeze kubona ukuntu bagize cya kirunga hariya cyagize kirimo kuruka mbona ikiriro cyaturukagamo ni nkako nabibonaga ibintu bimeze nk'umuriro ikintu kimeze nk'uru nko hasi ariko ari guturukamo umuriro mwinshi uteye ubwoba mbona icyo cyobo kiri imbere yanjye ngiye kubona mbona umucyo urankubise ndi muri ako kabati nibyo bintu byanzungurutse ngiye kubona mbona umucyo urankubise mbona ikintu cy'umucyo kiri kuza kandi aho hari hijimye mbona ikintu cy'umucyo kiri kugenda kiza nzi ukuntu narebye umucyo nimbashe kuwubona urebesha gutya nk'ijisho rimwe kandi nabwo biba biri kugukubita cyane ngiye kubona mbona umuntu aravuze ngo mumurekure ngo ntabwo ari uwanyu numva ijwi riravuze ngo bituje gahoro ngo mumurekure ngo ntabwo ari uwanyu bya binuza byose bita bireba gutya ariko nabyo bitabasha kureba biri guhumiriza gutya nabyo umucyo uri kubikubita nabyo biri guhumiriza gutya kuko nahise nari ndi kubireba mfite ubwoba pe nanjye nari ndi kubibona ko ngiye kuzima ibidayimoni bije kuntwara ubwo ngubwo ngiye kubona mbona kimwe kise cya kindi cy'ibihembe cyari kiri gutya ku mutwe wanjye kitakivuga nguvuze ngo iki kivuga nyine kivugurujwe rwa base rukomeye nguvuze ngo iki na wahita avuga ngo ndavuze ngo mumurekure ngo ntabwo ari uwanyu mu gihe yavuze gutyo twa tundi twose twahise tubura nabonaga twinjira mu kintu kimeze nk'aho ari nk'igikuta tukabura n'utwari turi hano tugenda turabura hasigara cya kintu cyari kiri ku mutwe wanjye nicyo kitakimva imbe inyuma kitakigenda kitsimba nko mu nguni y'ako kabati kirahagarara ngiye kubona hashize akanya ndebye gutyo inyuma nacyo mbona cyagiye ntabwo nongeye kukibona noneho rero uwo muntu mpita mubaza ngo none se ngo wowe ngo urinde unyijije urumva rero nagize n'amasoni nazi n'ukuntu ndi bumuvugishe kandi yagumye aho ngaho nari ndi kumubona afite abafite akantu gutya kameze nka twa tuntu bagira nk'udupendo yicaye ku ntebe ariko ntabwo wabona ngo umurebe gutya mu maso ariko nibura ubona isura ubona ikintu cy'igisura nyine ukuntu ukabona n'intebe ako kantu nako narakabonye aba yicaye gutya ku ntebe afite akantu afite n'intebe ifite utuntu tumeze nka gutya ashyiraho amaboko akantu agafite gutya mu kuboko kumwe ndamubaza none se ngo wowe ngo urinde unyijije arambwira ngo kumenya ngo ntabwo ari byo by'ingenzi ngo ahubwo menya yuko ngo ngukijije ndamubwira ye ndamubaza none se nshobora kukubaza ikibazo kimwe arambwira ngo mbaza ibibazo byose ushaka mbaza ibibazo byose ushaka kumbaza ndagusubiza ndamubaza none se aba bantu ndi kumva aka kabati ndimo abantu ndi kumva bari kuboroga aba bantu bazize iki ni ukubera iki ndi ahantu hameze gutya ni ukubera iki ndi kumva aya majwi ni ibintu bimeze bite arambwira ngo abo bantu bose uri kumva ngo ni abantu bakoze icyaha nk'icyo nawe wari urimo ariko batigeze babona ubuntu bwo kugirirwa imbabazi ariko wowe ndakubabariye mpita numva ubwoba buranyije ahita ambwira ngo icy'ingenzi ngo ugomba kumenya ngo ni uko ngo wowe ngo mubabariye ubwo nyine nanjye nahise numva icyo cyaha icyo ari cyo nahise mbyumva ndavuga ati ni abantu bari mu byaha nk'ibyanjye ubusambanyi ibyo bintu byose nyine bibi urumva bari kuboroga basaba ayandi mahirwe kuko bo wumvaga ko byabarangiranye ariko we yarambwiye ngo ariko we ndakubabariye arangije ahita anyereka ahantu nari ndyamye ku gatanda ahita ambwira ngo wibonye ngo uriya ni wowe
nirebye mbona ndyamye ku gatanda mbona ndaryamye mbona ni njyewe mbona ni njyewe Joyeuse ndibona ku gatanda arangije ahita ambwira ngo ndakubabariye ngo ngaho genda ubeho nuko yambwiye ngo ndakubabariye ngo genda ubeho ndambwira ngo hoya ngo nago nshaka gusubira ngo ngiye ngo nago ndi busubire hariya ngo nago nongera gusubira ngo ahubwo ngo sawase tukijyanira arambwira ngo nago njya njyana abantu bameze nkawe yarambwiye ngo nago njya njyana abantu bameze nawe ahita ambwira ngo genda ngo uracyafite byinshi byo gukora sabe ndahiye Imana yo mu ijuru ibintu ndi kuvuga nimba mbeshya ni nzabona ijuru urumva yarambwiye ngo uracyafite byinshi ufite ibintu byinshi ugomba gukora igihe nikigera nzagutwara arangije akivuga ngo igihe nikigera nzagutwara naramubuza ahita agenda ndamushaka ndamubura nashidutse nisanga munuza ku buriri banshyizeho ikintu cy'igitambaro nyine bazi ngo napfuye urutambaro bari bazi ko napfuye urutambaro bari nahise ndufata ndukuraho numva n'abantu bari kuvuga muri korodoro ngo ubuse ngo turabigenza gute ngo ubuse ngo amanda ngo mana yanjye ngo ubuse ibintu koko bitubayeho ngo mwoka byaramwe n'ibiki noneho ngiye kumva numva umuntu umwe aravuze ngo ngiye na kugira ngo bamfunge nuna kugira ngo banyifungire ngo amanda nubundi nikirara ngo turamufata ngo amanda nubundi ngo nikirara ngo birazwi ngo nuna kugira ngo batwifungire ngo twebwe ngo tugiye mu buroko ngo bavuga ngo amanda ngo yapfuye gute ngo polisi dukurikirana n'ibiki byose no gukurikirana abagabo n'iki n'iki mwagiye mu bagabo wenda bazi ko banamaye n'ibintu by'ibiyobyabwenge wenda ngatubwenge cyangwa bikaba byananyishe cyangwa banavuga twenda bashobora kuba wenda banavuga ati twamuroze nabo bagiye nabo byarabatunguye pe barabati ibintu bitubayeho nago tuzi ukuntu bime naho kugira ngo twebwe mu bazadufunge badukurikirane tuzamufata tugenda tumujugunye hafi ni wabo twabaga inyarutarama baravuga ati tuzamujugunya hari abazakabuga hari amukabuga kanyarutarama mwa ninjoro dushake nk'ahantu mu gashyamba cyangwa kinyinya bazatoragure bazamusanga aho batoragure atabantu nibaza guhurura ati mama warazwi mama we yacuruje restora iwabo barazwi n'abantu bazwi kandi amanda n'ikirara bazavuga yuko yaguye nko kumugabo atabantu bazavuga wenda ko ari nk'umugabo wa munize cyangwa ari nk'umuntu wenda bagiye bagasambana nibumvikane akamwica nibyo nasanze bibereyemo nge nabyutse nikuraho igitambaro numirwa nekereza ibintu mbonye nekereza ibyo bintu byose ukuntu nagiye mbone nabonye ibintu byinshi bitandukanye nashobora kuvugira hano kuri kamera ariko nge ndi kuvuga wenda iby'ingenzi wahise uba muzima nahise mba muzima nabaye muzima mva muri koma nicara numva abo bantu bari kuvuga ibyo bintu nyine nanjye ndumirwa nekereza n'ahantu mvuye nekereza n'ibintu nabonye mpita mvuga ati koko Imana iranyijije uru rwarurupfu rwarurupfu pe narabibonaga ko rwarurupfu nanjye nabonaga ko nagiye Imana yarababwiye ngo ubonaga ngo ari Yesu yarababwiye ngo ntago ari uwanyu ngo ni umwana w'ubugingo ababwira ngo mu murekure ntago ari uwanyu kiravuga ngo uvuze ngo kiravuze ngo ndavuze ngo mu murekure ngo ntago ari uwanyu ngo ni umwana w'ubugingo none se Amanda iyi ibintu nk'ibyo ngo ugiye kubayeho navuga ko uwo muntu wakubwiye ati isubirire mu buzima ntabwo ngo utwaye ushobora gusanga ari Imana niba koko ariko byagenze kuko ijwi ry'Imana naryo harije turyitiranya tukumva yuko ari ryo tuyibeshyeho tukumva ijwi rya Satani tugatekereza ko ari Imana ushobora gusanga ari Imana Imana irakurokoye uvuye muri koma warongeye usubira mu bagabo nago mbishidikanya ko ari ijwi ry'Imana kuko Yesu ngiye naramwiboneye sabe ni ukuri naramubonye aricaye ku ntebe naramubonye afite n'akantu gutya mu ntuza mu kiganza cye gutya yicaye nago wareba kubera ukuntu abapika nago wareba ubwiza bwe ngo urebe cyane ariko nibura ububona forume ubona forume nabonye forume y'intebe mbona kana afite mu ntuza wenda ashobora kuba ari n'ubuntu yangiriye kugira ngo umubone ko komenye ko ariho atari ibintu byo gupapira none se nyine warakomeje ntago nibura wafashe nk'ibyumwe bibiri bya pose cyangwa nagize ubwoba nyine mara iminsi nari kugirana ibintu by'uburara narabiretse kwanza namaze hafi nk'umwaka narabiretse ariko Satani ivugira mu bantu sabe Satani wibuke ko Abisiraheli Imana Yesu Imana yabambukije inyanja itukura
bamara kuyambuka bagera imbere bakibagirwa ibyo Imana yabakoreye. Imana kenshi duha amahirwe ikanatwiyereka, ikatwiyereka ari ikibazo ugeramo ukabwira Imana ati "Mana, nimbona kino kibazo nyivuyemo nzamenya kuri Imana." Ukakivamaje ukongera ukora ibindi. Ukongera ukakora ibindi. Ubwo rero njyewe no kwirara kwako Yesu yababwiye ngo uwo nagwa ari uwanyu ngo ni umwana w'ubugingo. None navuze ati n'ubundi si Yesu ko yanyimanye ko yambwiye ngo ni umwana ndi umwana w'ubugingo ubundi nzajya wikomereza nyine ibintu byanjye ngeraho ngo ngaho numva n'ibintu by'Imana ndabipinze ndavuga ati tu ati buriya wasanga nzanapfa no kuri finali nkihana bya bindi abantu bavuga ngo wanakwihana kuri finali kuko gusa kandi nzi ko Imana itajya ibeshya. Nimba Imana yaravuze ngo ndi umwana w'ubugingo nyine ndi umwana w'ubugingo ntabwo ndi umwana wo kurimbuka. Ubwo rero nikoreraga ibyaha byanjye Satani akanjya mu matwi nka navuga ati ariko n'ubundi wasanga wenda nzagera no kuri finali akaba aribwo nihana wenda ngiye gupfa nk'ihana. Mu gihe wabikoraga Amanda ari ikintu wumvaga inkomanga ku mutima wamara kuryamana n'umugabo wa mbere ukumva ufite inkomanga cyangwa yagukorera ikintu kibi nka kwa kundi wakubitanye n'umwicanyi muri Ghana no muri Kenya ukumva nyine ugize inkomanga ku mutima byabagaho cyangwa ni satana kwibaza nago byabura sabe nago byabura noneho njewe nanubwo nuko nabikubwiye nago nabashaga kuryamara n'umugabo ni droze ndi muzima gucya ngira n'isoni nago nabasha kurebana n'umugabo ni ukuvuga ngo nimba nabita abakiriya nimba navuga abakiriya abo bakiriya nyine twakoranaga ibyaha bose bazi umuntu witwa Amanda bavuga ati bana baranampasaga ugasanga uyu munsi nimba naryamanye n'uyu ejo ahise ampasa mugenzi we inshuti ye yajya kuza mu Rwanda akamubwira ati uzahamagara umuntu witwa Amanda ni umwana mwiza azakwitaho azakwereka mu Rwanda agira discipline nubwo ari akaraya pe nakana keza nawundi mutima mubi kagira uretse wenda izo ngeso urumva abagabo bakaza ariko yabanje kumbwira ati kugira ngo we Amanda mushobokane mujye mu muhinzoga y'inkwere nago yakora n'inkimodokari nago yagenda utashyizemo esanse ubwo ngiye esanse yanjye ari inzoga mpamaga inzoga ubwo nyine wampa inzoga nanjye nkagenda nawe akazi bagakoraga neza mana yanjye Amanda reka tujye noneho wageze kwa mama mbere y'uko apfa donc usubiye mu rugo umugabo yagiye mu buyobozi kukurega niho twari tugiye gukomereza ubuhamya bwawe ndi muri Ghana umugabo yagiye kundega ngo natwaye abana ngo nirirwa ngenda ngo nkabata ngo kandi ngo nabushobozi yigeze ngo abura ngo bwo kurera abana ngo ahubwo ngo naramwanze ngo mutwarira n'abana urumva noneho abayobozi baramubaza none se abana bafite imyaka ingahe arababwiye ati abana bafite abo b'impanga bafite imyaka 11 uw'umukobwa afite imyaka 8 barangije baramubwira ngo abana bangana gutyo baba ari abana ba nyina we na bubasha ubafiteho nyine ntabwo waba mwaka nimba yarabafashe ubwo keretse ku bwumvikane nta kindi kintu twakora papa wabo ararakara ngo abanyarwanda n'ubundi ngo bararengerana yabibwiye umukozi niwe wabimbwiye umukozi arambwiye ati yagiye kukurega kuko hari n'umuntu wamamagaye ahamagara ko nimero yanjye nayisize ari murumuna wanjye uyifite nawe baramuhamagaye baramubwira ngo uri murumuna wa Joyeuse aramubwira ngo yingo none se ngo umugabo ko yaje kumurega ngo ko yamutwaye abana bimeze gute kuri umuntu wanjye rero urumva nawe yahise abimbwira anyandikira kuri WhatsApp arambwira ati uzi ko umugabo wawe yagiye kukurega abayobozi bamamagaye ndamubwira okay nimba yarandeze ubwo nyine nakunda ubwo ninza mu Rwanda nzitaba ubwo ngubwo ubuyobozi icyo bizantegeka nibwo nzakora ko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko muri uru Rwanda ubwo rero ngera mu Rwanda naraje tugumana na mama turasenga dufaranga dukeya nari mfite nkaduhaha murumva no kuba ufite n'abana n'ibiki iyo ukoresha amafaranga n'ayandi ari kuza kuko na business nari mfite ishobora kunyinjiriza amafaranga nanze ufite ikodeshwa naki ni ukuvuga ngo wa munyasuwede yagutekeye umutwe yanekeye umutwe ndimo n'amadeni utudeni abantu bari kunyishyuza ariko urumva ko n'ubuzima bwagombaga gukomeza nabaye rero mu rugo ngo mba mu rugo turasenga njyewe na mama tukajya tujyana gusenga ku cyumweru tukajya gusenga
mama kwese kuko nakazi twagiraga mama yajya gusenga wenda nk'ahantu mu cyumba cy'amasengesho tukajyana noneho rero biza kugera igihe amashuri y'abana aratangira bimbana ikizamini ubwo nari maze iminsi ndi gusenga Imana mbwira Imana ati mana ncira inzira mbona amafaranga wakoresha ari abantu benshi wakoresha nanjye nyibutsa nkayibwa ati Imana nk'abantu bajyaga hari nk'umuntu narinzi kera wajya kunyereza nk'ibihumbi bitanu by'idolari umuminisitiri muri Nigeria akavuga ati Imana yajyaga ni ukuri ko Imana ntabwo umubeshye yigeze kuza no mu Rwanda kundeba amara umunsi yamaze umunsi ari n'igice yari ari muri transit aza mu Rwanda kundeba aba hari kuri Remigo turagumana turagumana agiye kugenda afata inuza envelope irimo ibihumbi bitanu aramereza buri kwezi yamaga buri kwezi yamaga nk'ibihumbi bibiri by'idolari yari umusaza ariko ari umwana mwiza akazi z'ubikoreye impamvu ubukobwa bamwe bakageramo ntibakavemo bakavangwamo n'urupfu cyangwa se nka gutya kwa ntabwo wapfa kukavamo ndakubwiye ngo kugira ngo ukavemo n'izindi mbaraga ubuso minisitiri mwahuye gute Kwahure hano mu Rwanda. Byagenze gute? Uvu ukuntu byagenze kugira ngo tumenyane. Yabaga hano muri Serena. Noneho abanuza bari abantu bakora muri Serena icyo gihe hari harimo abantu b'inshuti zanjye nyine kuko naho najyaga njyayo ngiye nyine ngo gutegerayo. Noneho rero umuminisitiri bahamagaye abakobwa benshi benshi ngo bageze nko ku munani bakagenda ngo n'abafite amamodokari ngo beze nyine abakobwa bumvaga nyine bakomeye bo mu Rwanda beza. Umuntu avuga ati abakobwa ni beza minisitiri akabanga akagenda wahagera akakureba akagwereza ngo yabahaga amadolari 800 ni amakuru numvishije nanjye nago mbizi pe nibyo numvishije ngo yabahaga amadolari 800 y'itike ngo akababwira ngo mugende ngo akahita abwira abantu akahita ababwira ngo bazane abandi bazanye abakobwa bageze nko ku munani ni inkuru numvishije abo bantu bakurese baho ngaho baba bari kumbwira n'abantu baserive noneho barambwira ati noneho ukuntu byagenze hari umutipe wakoragamo wari inshuti yanjye arangije arababwira ati ariko se mwese tugahamagara ka kana ko kajya kagira amahirwe y'abantu kamanda ko abantu bagakunda kandi kanitonda kari akana ko gafite discipline noneho rero baravuga ngo reka reka ngo karakano ngo nagaturage ngo karango kantu ngo kasa kuriya ngo karango nago urabona ngo umuntu w'umukira ngo uri kuba muri kiriya cyumba ngo yakwemera akantu kameze kuriya ngo nago yakemera umutipe arabwa ati mwabantu mwe ko mwagerageje mugahamagara abakobwa banyu umugabo yabanze mwase n'undi mwana tukamuha amahirwe mana cyangwa zakazi mwakoraga kari kabi amanda kari kabi ukagerageza amahirwe usambana ukagerageza amahirwe arababwira ati mwaretse nabakigeragereza amahirwe ko niba mwanga nanjye niboneriza ko bamuha izo 800 nanjye wenda akanyikubitiramo 100 namwe wenda akabaha 100 ubundi umwana akigendera bibatwaye kino yakwibonera 100 ry'ubuntu hari ikintu biba bibatwaye abatipe baravuga ati sawamuga ariko se wa muga ni nyagasana ashobora gutuma bicamo abantu bose twazanye mbese mbere ntiwasengaga mama iyo bigegamo ntabwo abaza gusenga kuvuga ati Imana urugendo ngiyemo uruze kuba urw'umugisha ntabwo nasengaga natinyaga Imana n'ibintu bibi njye ntabwo njya mbishyiramo Imana ntabwo nabicyakora ngeze kuri finali ngiye gupfa niho mpamagara Imana ariko he nkavuga ati Imana bigeze noneho ubu ni wowe ngera aho bigeze birakaza ariko ari ikintu kibi ntabwo nyapfa kugishyiramo Imana ngo nyine naragiye umutipe arambwira ati twamubeshya ko wiga kuri University Butare abari by'umubwira atabari by'umubwira ati tumubwiye ko ugera hano mu masaha abiri ko ibutare ari kure twamubwiye ko ugiye gutega taxi voiture ukagera hano mu masaha abiri ubu uhageze ndavuga ati sawa nta kibazo nkore nibereye mu rugo arambwira ati ugerageze ku buryo mu masaha abiri uba uri tayari uhita ufata taxi voiture uze umugabo arayishyura we n'ugira ikibazo ndavuga ati sawa nta kibazo nuko nagiye umva nagiye merekejwe meze nka perezida ba bantu bose barambaye rero nuko nagiye niyambaye nembaye ipantaro y'jeans isanzwe nambaye n'inuza n'agapiramo imbere k'agasengeri n'udukote ari udukote twigeze kuza ngo bitaga ngo duforongo twabaga ari udukote twiza tw'abakobwa nyine umukobwa yambaraga muri icyo gihe nyine ukabona yifunze ukabona umukobwa nyine ariyubashye niyambaye n'udukweto twatara ariko tutari ndende tutariringaniye narahageze abo batipe bambonye bahita barebana baraseka bakajya bongorerwa ko se
kakantu zanye ngura mugabo arakemera twazanye bakobwa beza beza bibizungereza mu Rwanda umugabo arabanga ko akangaka atariko nakibazo tubamugana kirira dati ni nakana keza na shitani kagira bamerekeje ari abagabo bagera nko kuri batandatu banjanye mu cyumba cy'uwo mugabo baranjyana turazamuka tujya muri esanseri turazamuka bageze ku cyumba cye barakomanga Nakubarabambwiye ko nyina ari umugabo w'umukire ntago bari bambwiye uwariwe bari bambwiye ko ari umugabo w'umukire ubwo ngubwo tugezeyo barakomanga bakomanze ngiye kubona mbona ikigabo cy'igisaza kirasohotse cyari igisaza cyari kirimo abanaje bwa mbere oya ico twabonanye mbere cyari gikabije wowe nago yari cyagenewe wabonaga kiri bukugweho icyo kintu niyuka wowe urawe nabonaga mana yanjye yabura nk'amasegonda ngo yipfire yaburaga izuba rimwe agahita yipfira ariko ubu yaranapfuye disi wasanga yarapfuye nago uza bari abagabo tuba twararyamenye nabo benshi abicaye barapfuye benshi baba barapfuye tutanabizi nuva ku mana akazi kawe nago na sabe niyo isi yose yanyanga nono ahantu bigeze niyo bajya bya bindi byo kuvuga ngo babantu bakera ngo babashyiraga ngo mu mavuta ngo yabize ngo bakagushyiramo ngo wihakane imana nago nakwihakane imana nono niyo wambwira sabe ngurangurira iyi galaxy ngo mereze umugabo tujyamane nago nabyemera nakubwira ati njyana bidaturutse ku mana iyo mivumo igenda yigendeyemo ngende gucaza karande ibintu by'imivumo bije mu byaha nabyo nyeneye nabyo sabe nabyo nzakoraho nabikoreye byararangiye nigikuyemo amafaranga menshi amafaranga se yamariye ubu ntabwo nari kuba njano galaxy nitwaye n'akamodokari kanjye yaba ari amafaranga mazima n'amafaranga y'umuvumo mwabakobwa mwe uburaya nta kintu buzabamarira ubikora wese muzajya muyabona muyage mugira nibyo bazabona wenda umuntu akikingiriza ngo yarabibonye ukubaka inzu ukagira mu modoka ukagira ejo ushobora kuzura urwara rwa kanseri cyangwa uruki ukabibura byose bikagenda ariko ikintu cyaturutse ku mana nangaruka niyo kaba ari akaruri kawe niyo yaba ari inzu yanditseho izina ryawe imeze nk'iriya yo kwa Rubangura warayikuye mu bintu bizima by'Imana nawayikunyaga nimva n'isi yose yati igiti ikavuga ati inzu tugiye kuyimuvanaho Imana yicira yitangira ibindi bitambo Imana yitangira ibindi bitambo ibyo bintu ntabwo byakuvaho icyaturutse ku mana kiba gifite uburinzwe bukomeye ariko icyaturutse kuri Satani Satani arakunyaga kugira ngo arakuyonga kugira ngo wongere ujye no guhiga n'ibindi nago wagira amahoro noneho nkanjye noneho Satani yari izi neza ko nari uwe yaravuga ati azajya yabona yapfusha ubusa yangirika yongera agaruke aruhira ubusa mpaka n'inzahita mufata nkamusukonyora nkamwica akava mu buzima nanjye nkaba ndatsinze ariko ntashimwe Imana yo mu ijuru ko itemeye ko ibyo bintu bibaho barakomanze icyumba cya minisitiri turakomanze dukomanze ngiye kubona mbona haje igisaza cyari cyambaye ibirinete cyabigejeje hano kireba gutya cyahise kindeba kiranyitegereza kimvana ku birenge gutya n'ibirinete kikajya kindeba kirangije ngiye kubona amashyiba ngo komu my love reka da n'ukuri kw'Imana se komu my love ari ubwa mbere muhuye n'ukuri niko cyambwiye n'ukuri kw'Imana niko cyambwiye nawe utiye go my love oya ntabwo nabivuze ahubwo nahise ngira isoni nyine nanjye ndagenda ndagihobera nyiryamishaho nyine ariko mfite isoni kuko ukuntu nakibona ukuntu ari igisaza nkabona n'abantu bose ukuntu bagize ahubwo nahise numva arange mbaye proud nawe ati ibi bigabo n'ukuntu byari byampinze bivuga bitabishaka ko nibonera amafaranga bibuze undi mwana ngo namamagare none Imana ibikoresha isoni nahise numva noneho uzi kugira ngo mve mu cyumba cye nashe nabiriyeho nari mfite umwiryo wa danje nabaciyeho ndabare ngo ngumva ngo cyakora ufite igiti cya danje niko bambwiye ariko muri wa mwikarakazi ngo habamo igiti nanone njya niko njya bivuga ngo hari umukobwa ngo ufite uburyo akurura igiko akurura buri mugabo doko buri muntu umubonye niko Satani akora wenda we Amanda nyagasana singizwa wabivuyemo ukaba hari izindi mbaraga ufite zituma buri mugabo kubonye ahita vivura agahita afata wowe abandi akabareka kandi beza kukurusha iki kintu wowe ntabwo cyumvise muri bagenzi bamwe icyo gihe kera ukibaho ndega mbyumva bakuvanga ngo hari imiti ngo abantu bisiga
Uruko ko nacyagiye uri muri gana baguhaye umuti ngo wisinge. Eh bara. Bakujyana mu bapfumu. Eh nge nagiye mu bapfumu wenda nka batatu ari nundi twigeze kujyaho hano ku Nyamirambo ngo witwa ngo bari Amina. Amina. Umugore. Eh ari nundi twagiyeho nozani eh kinyinya ngo witwa ngo mwamini. Eh nagiye mu bapfumu ariko nge bira ibintu by'abapfumu nago nigeze ngi. Ntibikunde. Eh nago byigeze bikunda. Ariko njyewe nari mfite igikundiro cyanjye umenya ari Satani wari warakinsize kugira ngo anyambikure ubwa wenda cyangwa ankoreshe kuko ndabyibuka ari igihe twigeze kujya ku gusengera Kanyarira turi kuzamuka umusozi tugezemo hagati umugore ahita agira we yari ari kumanuka ahita amagarika ngo umva ngo umugabo wa mbere ngo mwagihamanye ngo yagushyizemo ngo ibintu by'imbaraga ngo bikurura abagabo ngo kandi ngo uriya mugabo bwa mbere mwagihamanye ngo nago yari umuntu ngo yari nk'umuntu umeze nk'igini ngo niwo Satani yari yakoherejeho reka uko yambwiye kuko abagabo bameze gutyo nanone uba ufite imbaraga runaka mwaryamana gahita zikoherezamo nuko yambwiye pe umuntu yarabimbwe kandi koko pe sabe we nange nago ndi mwiza ariko narakundwaga pe narakundwaga nitonde nabaga nicare nko kuri hoteli mfite akantu kanjye ko kunywa nitonze njyaga kubona nkabona abagabo baraje baranerese nyine kandi hari abandi kandi hari abandi ku buryo hari n'abashuti banjye benshi bazi ngo nkoresha imiti benshi pe benshi benshi hari abazabishyira kuri komanteri sinzi ibyo bazavuga ariko aba bakobwa bose izo ndaya zose twagendanaga na zajyaga zivuga ngo ngira imiti ariko sabe n'ukuri ibintu by'imiti ntago nigeze mbikora cyari igikundiro cya Satani cyari igikundiro Satani wenda yanshyizeho kugira ngo yangize ubuzima bwanjye n'ubwabo bagabere n'ubwabo bagabo ya nubera abantu tujyama nubera nimba ari ikintu cya mbere icyaha cya mbere gikomeye ni kiriya cyaha cy'ubusambanyi kuko gikorerwa hagati mu mubiri hari abagabo baza nk'umuntu ufite za karandezi wabo nk'aho ba Nigeria abo baterekera bagira gute akaza akabigushyiramo yararyamaye n'abandi bakobwa bo muri Cote d'Ivoire mbese hari ahantu Kongo hehe biriya bintu ntabwo ari ibintu pe iyo mbitekereje nibaza navuga ati mana kuki kandi ugasanga uri muzima none kandi ubu ndi muzima nkasubiza ubwenge kujya nkuba mana kuki biriya bintu koko byambaye ariko nanone nkavuga ati ntago nakwiyahura ntago nakwica wenda niko ubuzima niyo niko igitabo cy'ubuzima bwanjye cyari cyanditse ubundi njye wasabye uzi ukuntu nifuza ko ni nabyo nsabira umwana wanjye uzi urukundo nkunda ibintu numva mbese nk'ubu ngubu bambwiye ngo Imana imaye amahirwe ibyo bintu bibaho urumva sorry gato Imana ikama amahirwe ikambwira ati ama wenda ngusubiza nko mu myaka 14 gutyo 15 uzi ukuntu ubuzima bwanjye uzi ukuntu mbwifuza uko bwagenda numva nakundana n'umuhungu tukiri bato urumva wenda nkwabunga wenda nimba niga nko mu wa kabiri secondaire nkakunda n'umuhungu wiga wenda mu wa kane cyangwa mu wa gatanu tukazamukana dukundana tukazajya kwiga université nanjye nkiga université wenda nyuma ye tukazajya tugashakana ariko ari wa mugabo wenyine nzi na bintu byo guhura n'abagabo benshi nuko numva ubuzima bwanjye nako nsengera umwana wanjye ukagira ubuzima burimo umugabo umwe gusa burimo umugabo umwe niko urukundo ubundi ni rwiza sabe urukundo ni rwiza ariko nkatwe twabaye muri buri buzima na rukundo twigeze tubona pe ni urukundo rwo kubeshya nyakenshi tujyamana n'ibigabo biri mariye cyangwa abo bantu baza akagushuka ashaka kwirira inuza ashaka kukujyamana akakubeshya ati nago ndi umugabo nago nubatse akubeshya na rukundo rw'ukuri twigeze tubona urumva n'ubuntu bw'ubujyage nyine bwo kubeshya beshya ubwo rero njyewe numvaga Imana imaye andi mahirwe cyangwa n'ibintu nsabira abana cyangwa n'abandi bana bakiri batoya b'abanyarwanda mba numva bakundana n'umuntu umwe bagakura bagakundana na bintu byo kwiyanduza ngo umubiri wawe wanduze ugahura n'umugabo mugakundana mukiri batoya mukazasha urwo rukundo ni rwo urukundo rw'ukuri pe urwo ni rwo rukundo mba numva Imana imaye andi mahirwe nimba ari n'ubundi buzima wenda buzabaho nyuma y'ubu wenda butari ubwo mu ijuru nibwo nasaba Imana nkebwa ati Imana uzame gukundana n'umuntu umwe twikundanire niturangiza tuzibanire na bintu by'ubu nta wundi mugabo winje mu buzima bwa kandi uzamuze n'umugabo nyine wandemeye atari ukuvuga ngo tuzabana ngo wenda ngo nyuma tuzamenye hanze cyangwa ngiye menye hanze ngo dukore amadivoruse ibyo bintu numva wapi nabishaka
ni nabyo nsengera abana banje babwaga ugasana zagufasha kuri mana izamfasha none se ubwo winjiye mu cyumba cy'uwo mugabo wo muri Nigeria uwo mugabo wari umuministri yari n'umukire biro bari abantu bari abakire yari umukire yakubwiye ko guhitiyemo iki kiruta babandi bagiye bamuzanira beza ko yigeze abimwe nandwe iyo party yo kuvuga ngo haje abandi bakobwa nago yigeze abimwe na yambwiye ahubwo ni wa muhungu wagize nabo ngabo bandi bari banjanye babimbwiye ngo yari yanze abandi bakobwa benshi ngo nago ngwazi ngo nago bazi impamvu ngiye wamisemo wenda wasanga ngiye wenda ranambonaga akabona ari ngiye bidayimoni bya biri bufate na wamenye cyangwa zambaraga zawe arizo cyangwa se zihuye nize bigahita bijyana wasanga arizo mbaraga wenda simbizi pe impamvu gusa twaragumanye pe ambere umwana mwiza ngo urumva niyo nshuro ya mbere yaraje mu Rwanda turagumana mu gitondo amereza amafaranga yitike nago yigezamo amafaranga menshi yama yitike gusa arambira ngo nze kugaruka ngo saa 11 arabarangije inama ndataha nimugoroba rongera mu masaa 10 ese anyoreza message ngo inama igiye kurangira ngo mbe nahageze saa 11 ngo ngere ugaruke kuko twamaranye iminsi pe kuko nahari abarambonaga ko se uyuri amugabo akana kamuhaye ibiki kwe kiko ariko yakunze adashaka no guhindura abandi bagore n'ibiki urumva ageraho nyina aragenda igiwabo akajya anyohereza amafaranga nyuma aza kuza mu Rwanda tujya kumufata ngiye n'umukobwa nyine twajyaga dukorana ibyo bintu yari ari muri transit yamaze hafi nk'amasaha nka 30 nangaye hano mu Rwanda icyo gihe bwa mbere mutandukana nyine muryamana yagusigiye angahe ubwambere 5 oya ngo yansigiye 5 ubwa mbere yansigiye amadolari 800 ubwa mbere agiye kugenda yansigiye amadolari 800 ariko buri kwezi akajya anyohereza nk'amadolari 600 700 gutyo ariko na namubeshye ngo ndi impfubye ngo mfite mama nge wenyine nanga kumubwira ko mfite papa arambwira tubana na mama nyine mutura ibibazo arambwira ngo buri kwezi azajya mfasha akajya anyohereza amafaranga noneho sinzi ukuntu yagiye muri Amerika yarafite ikibazo yarafite akantu kameze n'ishaza mu jisho yagiye gukora operation anyohereza amafaranga none anyohereje amafaranga ngiye nigira gusinda nagiye ndayafata sinamubwira ko nanayafashe wowe ukiyakira wahise wigira nahise amwihorera nigira kwibyinira umugabo noneho ako tumara iminsi itatu tutavugana itatu yose nari kumuvugisha ngiye nafashe amafaranga ngiye kuri Western Union mfata amafaranga mitariyamagara abafite banjye ndababwira ati muze tujye kwinywera ngiye mfite amafaranga turagenda tujya kunywa umugabo nyine nsa nkaho mwirengagije sinzi ukuntu byabaye wenda ni simbize mara iminsi namuvugisha ngiye kubona mbona umugabo anyereje message aranuka arambwira ngo uri umwana mubi ngo ikintu ubushaka ngo ni amafaranga gusa ngo nta mutima ugira ngo urabizi ko ngo nari indwaye ngo jana nakubwiye ko ngo mu gitondo ndi bubyuke bankorera operation ngo habe no kumbaza ngo operation yagenze gute ngo icyo washakaga ngo uba wakibonye ngo we ngo ntabwo uba witaye ku bantu yabimbwiye maze iminsi ndi mu kizunga nagiye mu bamashuti banjye turasangira turangije tuba tubona marine ngo yaba Nigeria babaga hano ngo nimba ari diplomatic hotel turagenda bo Nigeria tumarana iminsi turi kunywa dusangira nabo turi mu businzi muna bakura mani ubwo nje ndibagirwa ndimba ndamwibagiwe ubwo nabaga ndi kumwe nawe nyine ubwo yabaga ari uwako kanya nyine babandi ntago babaga bahari ubwo niwe nahaga keya undi nyine biramureba nubwo nawe yarafite abandi bamuha keya ubwo ngubwo umugabo yanyohereje message umva irimo ibintu byinshi by'inyuro anyurira nyine ngo bivuze ngo icyo nashakaga ni amafaranga ngo we nagomba mwitayeho ibintu nk'ibyo ndangije sha narayibonye sabe nari ndi mu bizunga inzoga zanyisha ariko nahise numva agahinda kanyisha nanjye numva niciriye urubanza mu mutima nabakuzi ko wamuga ntigeze nanamubwira ko amafaranga nayabonye uziko natigeze nanamubaza uko operation numva koko avuze ibintu by'ukuri hari umuntu ukubwira ibintu koko nawe ukumva na mutima umva nahise mfata telefone ngura nuza inite icyo genda byibuka rese ngura ikarita y'ibihumbi 10 namwaje ama message yanga kunsubiza ngura ikarita y'ibihumbi 10 ndamuhamagara umugabo yanga kunsubiza
yanga kunsubiza pe ama message yose naranditse agahenda karanyisha naba ati mbuza umuntu mu buzimu umfitiye umumaro hejuru yizingegera izingizi turi kumwe wenda zidazananyibuka jo nejo bundi umuntu wajya gunyohereza amafaranga kweri numva agahenda karanyisha ndamwinginga umugabo yanga kumvugisha sinzi ukuntu hashize igihe kinini kinini ariko hagataho ngaho muri iyo minsi nyine tutarashwana yari yaranyatse nimero arambwatama ikibazo gishobora kuba ukabura telefone cyangwa se wenda ukanapfa cyangwa ukagira n'ikindi kibazo muri iyi si nawamenya uko ibintu biba bimeze arambwira ati wowe ikintu nagusaba ni uko nshakira nimero z'abantu babiri wizeye babiri nagushakiraho nakubuza mu gihe nakubura aba bantu bakaba nabakubonaho ubwo ngubwo namuhaye nimero za mama wanjye muhana nimero za murumuna wanjye ndabwira ati mu gihe wambuze nimero yanjye itari uzambona kuri izi nimero ni ukuri nizo namuhaye nimero ebyiri ubwo rero sinzi ukuntu muri umurangi yaragiye i Bugande hashize igihe tutavugana nzi ngo umugabo yaranyanze muri umurangi yaragiye i Bugande ngiye kubona mbona muri umurangi arahamagaye ngo umugabo yagushatse yakubuze ndamubwira yambuze nuzi ko twashwanye ko yari amaze igihe kinini atamvugisha bimeze bite ngo yanyatse rero nimero ngo ako icyo gihe na telefone nari mfite icyo gihe nabanaga n'umugabo ndi twarakubiswe na telefone mfite muri iyo minsi nayo nafite kuko muri umurangi yamamagaye kuri telefone y'umugabo arambwira turi kumwe n'umugabo wawe ndamubwira turi nawe uhari ari muri dushe tuvugane nta kibazo ati undi mugabo yakubuze arambwira ati none ko umugabo wawe mu Nigeria yagarutse kandi uri mu rugo n'umugabo arambwira ati ndasa none ahita ambwira ati wa mugabo wo mu ministeri nyine mitambwira yaje se mita numva yose yese amubwira ati none w'amafaranga araje nibwo yese numva ko ifaranga arije ndambwira yambuze se nuse mwavuganye ibikiye ngo yakumbajije ngo arambaza ngo umeze ute ndambwira ngo umeze neza ngo arambwira ngo ngo muhereze nimero yawe ngo arashaka kukuvugisha ngo ariko kwa ko nta nimero ufite ngo nabuze nimero muha ngo namubwiye ko nta telefone ufite ngo noneho ngo aravuga ngo nta kibazo ngo ngiye ngo nze kuguha izawe ngo ze ngo ushake telefone ngo umwohereze message ngo araza kuguhamagara ahubwo nahise umukozi wanjye icyo gihe nari mfite umukozi mpita nyine ngenda umugabo amajije koga agiye ku kazi mpita mfata telefone y'umukozi ndumva yari afite nk'iyo umugabo menya yari yansigiye nk'ibihumbi bibiri ngo byo kugira byo guhaha ubigihano muri rinke nahise mfataho igihumbi nguramo amayinite majije kugura amayinite mpita nandikira uwo mugabo ndamugana uraho icyo gihe ndumva ari nko ku itariki 16 z'ukwa mbere umwaka wari ugitangira mpita mwandikira namubwira umwaka mushya tumaze igihe tutabonana nanjye na telefone mfite ati ariko nari niye telefone ati ubwo nunyenera uze kumvugisha kuri iyi telefone noneho iyo mesaje akiyibona yahise amamagara arambwira tumeze ute ati ndagukumbuye ati tumaze igihe kinini tutabonana tutavugana namwe nzi ko wanyanze arambwira ngo nyine ngo narakurakariye ngo ariko ntabwo nakwanga ngo narakurakariye gusa ngo ariko ngo nari nkeneye ngo time ngo yo kugira ngo umutima wanjye ngo ubanze ngukire ngo ariko ubu ngubu ngo nagarutse ngo nugire ikibazo arambwira ati mwese byagenze gute kuki nta telefone ufite mpita mubeshya ngo telefone umwana yarayifashe itakara mu mazi ihita ipfa iriboroka ukuntu nagiye no kuyikoresha biragira arambwira ati mwese wabuze amafaranga yo kugura indi telefone ndangana amafaranga mfite urabona ku muntu ufite abana nta kazi mfite ibintu ntabwo biba byoroshye biki n'ibiki umugabo ahita ambwira ngo noneho ngo nyohereza amazina yawe ngo ngera unyohereze amazina yawe ngo hari akantu ngo ngiye kukoherereza amazina mutanya mwohereza urumva naguze amayinite y'igihumbi amanuza amazina yanjye mutanya mwoherereza ngiye kubona mbona anyoherereje miliyoni na 800 yesu we sabe nakoze umunsi tuvuga utu mugabo ni uyu nguyu ubundi ubwo wawe yagiye ku kazi ntazi ibijya mbere uwo yanjye yaragiye ku kazi atazi ngo ibintu bimeze gute nahise nishima ndavuga ati imana yo mu ijuru iranyibutse umugabo nyine amafaranga mpita ngenda njya kuri Western Union ndayafata mpita mfunguza na konte yo muri beka mpita mfunguza no kuri konte yo muri beka mpita nshyiraho miliyoni na 400 ayandi 400 ndagenda ngura utuntu mu rugo urahaha ndahaha ubwo umugabo wawe se atashye akabona ibyo bintu ntabwo yakoresheje amafaranga yavuye umugabo yarabimbajije
kubera yuko bari bamaze iminsi batuguriye hariya inyarutarama imbere ya MTN bari batuguriye nyine hari abubatse reba hari ateganye gukana ya MTN no hari mu rugo bari bamaze iminsi batuguriye noneho namubeshye ko amafaranga ari mama wa yamaye ewa hita yeme eh namubeshye ati nuse nagubona ko ko jo wundi mu rugo bahaguze ati bura nyine hari amafaranga mama yahaye buri mwana utudufaranga ndi gukoresha nutwo ngutwo mama yagize ariko nyuma nubundi barayaduhaye kuko babanje bagura izindi nzu hano mu Kiyovu bagura n'izindi nzu kuri ayo mafaranga niyo babagamo natwe nyine hari amafaranga buri mwana bagiye bamugenera ariko nyine narabeshye icyo gihe ayo mafaranga nago ari ayo mu rugo bari bamaye yari ayo mugabo yari yanyohereje ariko kuko nyine nahise nyine niga umutwe ndamubeshye umugabo arishima umugabo arishima ariko nanabibwiye mama mama rano karambira ati ibyo bintu uri gukora tuwa mugabo w'umu Nigeria si mushaka mu izina rya Yesu umuntu uje kugusenyera ibikintu bishya tusubwo babwiye umugabo ko yakuye namwanamubwiye ko yamaye ngo njye nukajya umbeshyera mu makosa ati ngiye kumuhamagara ngo ako mama wowe nunsenyera birakureba si wa bantu birirwaga baseka bavuga ngo ntago nzubaka ngo iminsi ngahe abantu bankira iminsi ku ntoki bambara iminsi ku ntoki nunsenyera birakureba nujya kwivuga numva ugukaniranya n'umugabo uraba wivuze icyo gihe nyine nubaga umugabo nyine nyimukunze icyo gihe naramukundaga pe naramukundaga ngubwo nyine mama arumirwa ariko arambwira ati none ubwo bizagenda bite tuba Nigeria nibagiye kuzagusenyera ndambwira mama nago nago azansenyera none ubu Nigeria arakomeje amafaranga akajya anyohereza amafaranga buri kwezi akanyohereza amafaranga hashize iminsi arambwira ngo bagiye mu nama ngo bari muri Maroc hari inama ngo y'abaminisitiri ngo yabereye muri Maroc ngo ariko ngo arashaka guca mu Rwanda ngo muri transit ngo arashaka ngo gufata indege akaza ngo kundeba ngo akamara nk'iminsi ibiri ngo mbere yuko ngo asubira iwabo muri Nigeria ndamubwira nta kibazo nuko yaje araza ni njyewe wagiye kumubukingira hotel mpita mujyana kuri Remigo naragiye ndabukinga nababwira twari umuntu ufite uri buze nyeneye icyumba ubwo nihandi twari tugeze ukuntu yagiye kuri Remigo murahabana turagenda nyine Remigo turahabana yamaze hafi iminsi ibiri kuko yari afite amasaha 36 turagumana tukajya tumuzungurutsa mu Rwanda tukamwereka akatubaza ati ibibanza byo mu Rwanda bigura gute ko numva uru Rwanda ni rwiza ndumva nazaruguramo ibintu by'inuza by'imitungo turagenda nyine numva twarazungurutse pe nta n'umwanya twabonaga twa kwicara hamwe twiruka tuzunguruka agiye kugenda turi ku kibuga cy'indege ndi kumwe n'uwo mukobwa twari turi kumwe nyine ko umukobwa niwe wari ufite imodoka akajya atuzungurutsa umugabo akamuha amadolari 100 buri munsi anigiye nyine yamuhaga tipu umukobwa nawe wari waramukijije kabisa ubwo ari nigiye yamuhaga tipu cyangwa ubundi byari byanditswe ko idolari 100 ari ryo kuzunguruka kandi ntabwo twajyaga ahantu henshi cyane twazungurukaga hano muri Kigali aho bagashaka kureba bino bizu by'i Kigali kureba nyine ukuntu ibintu bimeze yaravuze ngo tuzazunguruka neza nagaruka aje gushaka ibintu by'ibibanza akaba yanagura n'amazu n'ibiki byose ubwo turi ku kibuga cy'indege ngiye kubona mbona umugabo ahise amereza akamverope amereza akamverope yari afite twa tubaga gutya bafata baba bambaye tunini akuramo ako hari ama envelope nyinshi ntago hari ama envelope imwe hari ama bivuze ngo hari n'abandi bakobwa yahaye hari ama ngiye nakese ko hari abandi bakobwa nabo wenda aragiye kureba ako hari abantu bafite amafaranga kweri noneho ngiye kubona mbona akuyemo envelope yanditseho ngo amanda ko envelope inyuma hari handitseho ngo amanda arayimereza ipfundikiye arangije arambwira ngo utudufaranga nyine ngo dukemuze ibibazo byawe n'ibiki ariko ngiye inyuma gato agiye kugenda arambwiye ngo njye kumwereka mu rugo ujye kumwereka kwa nyirabukwe oya mu rugo mu rugo iwawe iwanyu nyine ubwo zazi ugiye yitaga kwa iwawe iwawe ntabwo yari azi ko ufite umugabo ntabyo yari azi nawe arabimuhisha ko mfite umugabo bimbana ihurizo ndavuga mwana ndamwereka he mwuka byara ndavuga ndabigenza gute kuko ibintu ko bigiye kumbana ikibazo none imana nagize umugabo wanjye yari agiye ku kazi yari yagiye ubu hari abagore birirwa berekana ingo z'abagabo babwira bati hano ni iwanjye ni kwa mama imana aragize ngo bagiye ku kazi kandi none n'abantu bo muri karitsiye bambonye ntabwo bamenye ko ari uwanjye twagiye turi mu Kigali urumva uwo mushuti wa uwo mukobwa wadutwaraga hari n'undi mukobwa nawe nahamagaye kuko nashatse ko tujya muri kuko ahantu twabaga hano nuza
mu rugando niho twabaga hafi ya Remigo oya munsi ya Remigo haramo hafi se ni mu gace nyina aho ngaho hafi no igipangu twabagamo winjiragamo gushya mu kindi gipangu ababaga hari abantu ku muhanda barebaguzwa benshi babaga bari kure ubwo ufite imodoka nese mpamagara undi muntu ugomba kuza kugira ngo tugendanire mu Kigali nabyo nkunda gukora buriyo nshaka ko abantu batamenya ko ndi kumwe n'umugabo nk'ubu wowe sabe dushobora kuba turi kumwe nahamagara nk'abandi bakobwa babiri twese tukagendana mu Kigali abantu nibamenye ngo amanda ari kumwe n'uyu twese nyine tukamera nk'aho turi mu Kigali abantu nibarabukwe nibamenye ibyo ari byo none nese mpamagara mu rugo mbwira mu rugo ndahambwira ati rero hari umuntu ugiye kuzaho ikintu cyose kizi ko ari cy'umugabo mu kibike cyose ku buryo hagera akabona ari urugo rwanjye ikintu cyose bikweto by'umugabo ibyenda by'umugabo mufate murunde munsi y'igitanda ibindi mushyira muri garderobe mufunga urufunguzo mu rubike ubundi ngiye kuzana umuntu nagwa atinda ngo nanjye ariko ubwo nakoreraga ku bwoba kuko naravuze ati manda numvaga umutima wanjye uri gukubita twaragiye nyine ibintu byose bari babihishe by'umugabo none icyo gihe ndumva twari dufite n'umukozi w'umuhungu icyo gihe uko narifite abana b'abahungu narabyara umwana w'umukobwa turagenda tuhageze umugabo ndahamwereka inzara yireba icyo gihe nyine narimo gukoresha bwa feke nyine buraho busanzwe aragenda areba icyumba uko yangiramiye no kuburira umugabo iya wiryamye isoni ziranyisha nawe ati ibaze ngo ngira ko mwaryamaniye ku bagabo oya ntabwo twaryamaniyeho yarahajyamye aravuga ngo ubu ngubu ngo yaba ndi hano ngo ni hano twari kuze turyamana ngo ubu ni uburiri bwanjye yewe mugabo we umugabo we mutati ntago se kubwo bugabo buri ruganyaho burya ari umugabo wa ari ubwo umugabo umva urutima rwari ruri kudunda ngo wati ma aramutse yinjiye nawe ati baze nk'umugabo wanjye aramutse yinjiye Yesu we ko byaba ibibazo aba uwo mukobwa dutwaraga ari muri salon nabana nyine bari muri salon bimanga n'uwo mukobwa wundi nawe yari ari muri salon ngiye nyine ndi kumwereka inzu urumva nk'umuntu w'umugabo uzi kwa kwishyurira inzu naramweretse ndamutembera tugeze mu cyumba cyacu nyako wa mane kigabo kirarambara kiryamye ku buriri bw'umugabo kirarambara ibwa buranyesha ndabaga ati ndapfuye mwo kandi ibaze yita avuga ati reka turyame gatoya ndumva nani byari kwemera n'uzo ubwo ngiye nari gukora ibyo bintu nzi ko abakozi bahari n'ibiki byose n'abana ntago nabikora yaburyamye arabo ngubu n'uburiri bwacu ngo twari kuzaturyamaho ndamubwira yi umutima ari kuri kudunda ati naguze ko mburyamaho buri munsi n'undi mugabo ye kubona nawe yari kwihuta kuko icyo gihe nyine tujya mu rugo yaragiye kujya kuri airport ntabwo yari afite umwanya munini ndi kuvuga ati sinjye urota avuye mu gipangu tukamujyana ku kibuga cy'indege nimba n'ibi bintu mbitorotse imana yo mu ijuru sinzongera gukora ikosa ryo kuzana umugabo hano ngeze amahirwe imana iramfasha umugabo arasohoka agiye kugenda afata amadolari ijana ahereza ahitani ayandi ayahereza arayani b'abana b'impanga aravuga ngo mu muco w'iwabo ngo ntago ngo ujye ngo ureba umwana gutyo gusa ngo ugende ngo nta kintu umuhaye abahereza amadolari ijana ijana arangije tutatumushyira mu modokari vuba vuba na baga ze urumva zari ziri mu modokari tutatugenda tumujyana ku kibuga cy'indege tugeze ku kibuga cy'indege ahita amereza kamverope areba muri ka kabaga haramo utumverope twinshi tugeze nko muri bitanu ahita amereza akanditseho amanda aramereza arangije turamusezera aragenda ngiye n'uwo mukobwa twese tugira amatsiko yo kureba muri amverope yo kureba ariko yarabimbwiye ngo hano harimo ibihumbi bitanu by'idolari ngo uzabikoreshe neza ngo ugure ibintu bikoresho byo mu nzu nabonye mu rugo iwawe nta kintu kirimo nabonye mu rugo nyine bimeze nabi urumva nyine nk'umuntu w'umukire mu minisitiri ugeze ahantu nyine hari aho nyine ugeze mu rugo rw'undi mugabo yarwitiranyije n'urwo urumva ubwo ngubwo abagabo tujye twihangana ubu hari abagabo n'abagabo zo si babikora n'abagabo barabikora n'abagabo babikora abandi oya mu bagabo nabo barabikora agahisha umugore ko afite umugabo umugore nimba agiye gukorera mu ntara akagenda akazana kandi ka baby akakabeshya turi n'urugo rwanjye abantu bose nimukarenganya abagore n'abagabo bo twese satani iraturwanya kwirwanya abagore na kwirwanya n'abagabo na hamwe ivuga ngo satani zarwanya abagore cyane ngo kurusha abagabo twese twambaye umubiri twese satani araturwanya ubwo twese tujya muri dushe vuba vuba za dushe zo kuri airport tugenda muri dushe za airport udufaranga turatubara utunote 50 tw'amadolari ijana
mushuti wanjye akayafoto ngo mwana akumva ntabwo abyumva eh ngo yesu we ngo kuva naba ngo nibwo bwa mbere fasha ngo kuye kingiye na mugabo urama ya mafaranga ariko rari guhita yarya yaramuka mubonye eh yaramuka bonye umugabo nawe yari guhita ayakorera eh so we nusinkubwira ko twakoraga akazi kamwe eh wamuhaga duke oya we yarafite imodokari imodokari yakayikoresha nka taxi nyine narambwira ati umugabo agiye kuza kandi nago nshaka gufata taxi kandi yarafite yaranagize icyo gihe yarafitwita kadagato ya nyine ibyo bintu yarabaye nkaho abihagaritse akorera amafaranga ku ya taxi yakajya dutembereza ahantu hose nyine ubwo agakora taxi afiye ko nta mugabo ndabona ngo ampa amafaranga narye ati ngiye ko nta mugabo ndabona ngo mu mafaranga meze guta gucya tuwo babigenje gutuma ngasha nange nago ari ngiye kabisa umugisha w'Imana ni Imana ibibikoze uyu mugabo aragenda ashize iminsi ashize nk'ukwezi arongera nyoreza 2000 by'idolari ariko ikintu nshaka kubabwira cyo amafaranga nta kintu yamariraga pe eh kuko niho wari muratubwira ko hari umu ministre akoherezaga amafaranga ko yapfaga ubusa eh nta kintu yamaraga aragendaga nkagura imyenda nkagura amaplante nkajya muri salon nkahura n'umuntu burandi umuntu ukunda gutanga iyo abantu benshi baraza nyine uyu muntu aje akambwira ikibazo akambwira ati mfite ikibazo iki n'iki n'iki mfite amafaranga ndayamuha pe n'abagore hari n'igihe najyaga mva nko mu gitondo nashye abagore benshi b'inyarutarama nka babagore bafuraga abantu nyine babakene bambona bavuga ati joyeza araje bakata bahagarara ku gipangu kambwira ati nabana gutya na gutya ngiye burandi umuntu utanga eh nkahita mbaheza bansabiraga imigisha abantu benshi bansabira imigisha batazana amafaranga yavuye hari abantu benshi njyamo amafaranga bansabira imigisha ariko abenshi bamwe baba babizi ariko abandi akose ninde utabizi ngiye mvugisha ukuri nta muntu njya mbeshya baba babizi nkababwira ati Imana ngiye mba ndi kwihigira ubuzima barabizi sabe njye ntabwo nzi kubeshya ikintu nkoze nyine ndakivuga ntabwo nzi kugenda gucya mbeshya nuko hanyuma wari ugeze ahantu uvuga ko yaguhaye 5000 ariko amafaranga agupfira ubusa ariho handi wageze kwa mama usanga rwose ayo wagiye ukorera ayo wagiye uvunikira nta kintu na kimwe ufite usigaye ujya kwisengera gusa oya ibyo ngibyo byabaye imbere ibyo by'uwo mugabo wo mu ministry niwe wabimbajije umbwira nyine twari tugeze ahantu uri muravuga ko wowe na mama mwajyaga gusenga ariko nta mafaranga ugifite uduhana urugero rw'uwo mu ministry niho twari tugeze kuki Imana basitana mukoresha ngo amyohereza amafaranga kuko abana baba bagiye gutangira pe mfite ibibazo nawe naramwandikiye n'ukuri ko Imana naramwandikiye ndambwira mfite ibibazo basi mbabariye ushakire n'amadolari 500 ariko nciyemo gato yandi muri Ghana yaranyandikiye arambwira ngo yaje ngo ari kuba ngo muri iyi 4 Point by Sheraton iyi hoteli iba mu mujyi arambwira ngo yaje ngo njye kumureba ndababara kuko twe tumaze igihe tutabonana nk'imyaka nk'itatu nk'ine gutyo yaje noneho anunguye arambwira ngo nawe ngo bamugize ngo bamutunguye ngo bagiye agiye kubona ngo bamuhe ngo bamwohereje mu kazi ngo ntabwo yarabyiteguye ngo niyo mpamvu atabimbwiye kandi ubwo ntabwo nari mari mutamubwira ati ntabwo mari mubwiza ukuri nyine ndamubwira ati nagiye hanze hari umuntu nagiye kureba hari abantu nagiye gutahira ubukwe ubukwe nibwo navugaga nta muntu najyaga ambwira ko ngiye mu bintu bibi navugaga ubukwe na mama ukamubwira ko ugiye mu bukwe cyangwa ukagenda azi uko ugiye mu burayi noneho ubwo mama yabaga abizi ko ngiye mama yashidukaga gusa yumva ngo ndagiye akabona ibintu nabipanze akababara kamwe atari ko se nkawe urifata ukagenda ngiye nuba wanansezeye ari n'igihe namuhamagaraga ndi ku kibuga cy'indege ndagiye ugahita ukora telefone nambwira ati mama ndagiye uzansengere gusa nta kindi nakubwira kugira ngo atambwire ibintu byinshi kuko mama ntabwo nari gupfa kumubwira ngo ndagiye nyine ngo habura iminsi yarabyangaga akanera ubwoba ngo noneho ngo bazakwica ngo ejo bundi ngo wararucitse ngo umenye ko satana aba ari kuguhiga ngo ibiki n'ibiki ngo ntakazi kawe ngo ibi bintu burimo mbese yahoraga nera ubwoba niyo mpamvu rero natajyaga mbimubwira nabimubwiraga kuri finale agashiduka amubwiye ngo ndagiye nkamubwira mama ngiye ndagiye akumirwa umugabo ati ndi muri Sheraton umugabo arambwira ngo ari muri Sheraton ndababara pe nari ndi kuvuga se mvuga ati iyo ndi mu Rwanda aya ndayahombye wumvaga ari ayawe narahombye ndavuga ati ndahombye nyine arambaza ati se basi uzaza ryari ndareba ndavuga ati guhinduza itike nkasubira mu Rwanda wenda ari no kumba nta n'uwamenya wasanga wenda yaranahindutse ukabona amaye wenda nk'2000 kandi na hano nayabona ndamwihorera ndavuga ati reka nigumire n'aha ntabwo yatuma mpinduza itike buriya nabishaka azanyohereza itike njye kumureba muri Nigeria
Harya wigeze ujya gukorerayo? Oya, Nigeria ndahatinya ntago najyayo. Uhatinyiraga iki? Imyuka mibi? Oya, ndahatinya we. Ndahatinya cyane. Nuko. Nuko rero niko ndi kubwira Imana nyine ndi mu rugo narakubiswe nkajya nibutsa Imana nkabwira ati Imana nka ministri baranagwa wamukora Imana ninkubwira ngo ibintu byose byaribanye n'utwo dufaranga duke kugira ngo nubone yari nk'Imana ikigize ikingiriye imwe kugira ngo naseba umuntu akabura n'ibyo kurya n'ibiki byose n'ubuntu bw'Imana pe sinzi n'uwo muntu nabimubwiye nabyize ngiye kubona mbona yanyereje nyine ndi muri Ghana yohereza kuri nimero ya sister kuri ku mazina ya sister wanjye noho rero amashuri y'abana mbona agiye gutangira nani ijana mfite sabe kiri kibanza kunoza ku isoko habura umuntu kigura iyo umuntu afite ibibazo buri kintu cyose ntabwo cyemera biribana umuntu wese mwiye namfashe nabo bakobwa nari nzi ngo ni inshuti zanjye batwakoranaga ubwo buraya uwo nabwiye umva uwo mbwiye wese nawe kugira ngo abasa nambikire nibanga akagenda akajya kunsebya akavuga n'ibintu urumva ndavuga se Mana noneho nzajya he nzitabaza mbura ibintu byose biribana noneho twicara na mama umwana mukuru nurumva ko mu rugo hari abana banjye bose bari bari mu rugo kandi nababwiye ko umwana mukuru badahuje ba papa umukuru nyine umugabo waneye ndi umugabo uraho ngaho tugeze tunakundana umva mbese umugabo w'umutindi uraho ngaho Imana izamubabarire gusa nicyo musabira yarambabaje mu buzima niyo mutekereje iyo chapter y'ubuzima bwanjye mpita mvuga ati Imana keretse uri uyu musibamo kuko umva niwe mugabo we waneye igikomere nanjye nkavuga ati no kumubabarira uretse imbaraga z'Imana gusa sinzi ko namubabarira ngo numve mbohotse neza mu mutima byangora pe naramubabariye ariko ntabwo ari ijana ku ijana ntabwo urarekura ijana ku ijana ngo nshobora kumubona nka hariya namubona nk'urutima rukahita runsimbuka za dayimoni zikahita zinzamukana cyangwa wabona ahantu amazina asa naye ukumva ushobora nkumva wapi kabisa nk'uyu muntu kwereka uko Imana yatumye mura nawe nuko ubwo nge sinzi ukuntu umwana ubwo papa we yari yaramwanze yaravuze ngo tuzamwishyurira urumva yaramaze umwaka mu rugo ubu ngo mukuru ubundi yari yaramunwaye namaze imyaka hafi 9 nabona umwana nazi n'ahantu aba papa we nkajya mwandikira akanyihorera ni ibintu birebire ntago nabisubiramo ariko ubwo umwana yageze aharaza turagumana ngiye muri Ghana uriya mwaka wose twari turi kumwe wa 2023 ubwo ngubwo ejo bundi nyine amashuri agiye gutangira papa we ngiye kubona mbona atangiye kujya ahamagara mama ngo umusore wanjye ndamushaka ngo ibiki n'ibiki mama nkamubwira ati mama ntabwo azajyayo ntabwo mbishaka nzakoresha uburyo bwose ariko ntabwo nshaka ko umwana wanjye asubira hariya hantu none mama akambwira ati Joy uzabigenza gute aba bana bane ko nakazi ugira ati Imana ko yakumbaniye amazi n'umuriro mama kanseka mama yarandeba ngo uzabigenza gute ngo Imana yarakumbaniye kuko ibintu byose nabibwiraga mu mwami kose mama n'abantu bose n'uwo najyaga gusaba amafaranga nabanzaga nkabibwira ati mama wansengeye ko ngiye kubwira umuntu ko ngiye gusaba umuntu amafaranga Imana ikamukoreramo akayama namubwira umuntu akanyumvira ubusa nanyweza amafaranga mama ageze arambwira ati wa mwana rero senga ibintu byo ku bantu bireke va ku bantu senga Imana hari icyo ishaka kukwigisha kuki utareba nimba Imana ikuvugisha ngo urebe nyine nawe umenye ubwenge urekura rekura ibyo bintu by'abantu urekura utumbira Imana gusa mama arambwira ati ndamubwira ati mama none bizagenda gute abana nzabishyurira gute ko nazongera kujya mu buraya cyangwa njya kubeshya abagabo ngo mbabwire ngo mbame amafaranga n'ibiki byose biragenda gute mama arambwira turabizi ati ukuntu ibintu bigiye kugenda buri mwana wese agomba kujya iwabo ati barayani bariya bafate bashyire umunyakenya ati umunyakenya niyo agiye kukurega yagiye kukurega akavuga ngo wamutwariye abana afite ubushobozi bwo kubishyura bafate nibajyayo turebe ko abura amafaranga yo kubishyurira n'uwo mukuru papa we arihirirwa amamagara afata umwana umureka ajye kwa papa we ntacyo azaba uhangane usenge usabe Imana icyerekezo numara kubona icyerekezo abana bawe ndabizi ko udashaka kubikuraho abana bazagaruka ariko nawe wamaze gufata umurongo w'ubuzima uragira stress z'uwo mugabo wakuriye amafaranga ugira izo
stres z'ubuzima bwawe nawe waciye mutazi n'ibintu bigukoresha nawe meze nk'umusazi nirwa ngambira mu mutima mama nange nago nzi imbaraga zimurera muko nange ibintu nkora niyo video nayeretse mama iyo ngiye wa mugabo yanyuhereje nayeretse mama mama yibonye araturikararira koko niwe mama niwe muntu wenyine nayeretse urumva mama arambwa ati rero tumbira imana usenga abana bareke bajye kwa papa wabo nacyo bazaba nawe nguma hano sinzakwirukana na kintu kibazo ibyo nzajya njya tuzajya tujya ubwo twa imana izajya iduha umugisha niko tuzajya tujya nuko abana bose abana uwo mukuru aragenda ajya kwa papa we ariko papa we nago tujya tuvugana aravuga ngo ngiye ngo iyo tuvuganye ngo ndamutuka ngiye narajyaga mutuka niwe muntu buranzira nkamutuka nkamutuka ibitutsi bibi nkamutuka ibintu ibitutsi nyine bibi bikwako igibikomere yaneye ku mutima umugabo w'umunyakenya sindamutuka rwose pe imana irabizi sindamutuka ndamwubaha nubwo wenda habayemo ibintu byo kutumvikana ariko sinjya mutuka ni ibintu byagiye bibaho nago namumenyera ngo mutuka ari kuri yawe ari giye satani zaneraga nkamutuka ubwo ngubwo abana bose mama avugana na papa we umwana aragenda ajya kwa papa we nanjye abanjye b'umunyaka yanda bafata mbashyira papa we nambwira ati rero ndabimubwira nambwira wa mugabo we n'amafaranga mfite mfite ibibazo pe mfite ibibazo n'amafaranga mfite ahantu nari nizeye amafaranga ibintu byaranze n'ingeso mbi nakora kuko nawe yarabizi yageze igihe amenya nuko yarazi uko ubusambo yarabimenye yarabimenye ashobora kuba wenda atarabizi ko ari ibintu byo kwicuruza ku bagabo benshi ariko yarabaga azi ko mba mfite abagabo banyo kipa abanyohereza amatike ngo njye kubareba ibiki simbizi nabyo umenya abizi ko wenda n'abandi babanshakaga bafite amafaranga bambonaga ariko we ntabwo wenda yigeze abimbwira nanjye ndamubwira ati ibintu byose nari nishingikirijeho imana yaramanye ntabwo biri kwemera rwose mbabarira ufata abana igihe gitoya uko bishoboka ninga n'amafaranga nanjye icyo nzajya mbona abana ntabwo mbagutereye icyo nzajya mbona wenda abana nabagurira imyenda cyangwa inkweto cyangwa se wenda mudafite ibyo kurya nabafasha mujye mumbwira mfite ubushobozi nzajya mbikora ariko nonaha umenye ko nanjye nta kintu na kimwe mfite gutya nikomeza arambwira ati nta kibazo atabana nta kintu kibazo bazagira woherereza papa wo bahereza papa wabo bagumayo baribwa ibintu by'inuza by'ama uniforme bibanza kugorana n'amaminerivare abana bakajya umugabo agatinya kubimbwira akabibwira abana ngo babimbwire none abana babimbwira nanjye bigakubitana n'uko nanjye nta mafaranga nabaga mfite ariko ngasenga nkabibwira mama nkambwira ati mama dusenge imana ikora igitangaza nubwo wenda ngewe nataye abona ariko imana icire papa wabo inzira imana irabikora abana babona uniforme papa wabo ngiye kumva numva abana barambwiye ngo papa wabo ngo balance ngo minerivare yarayishyuye dushima imana mama arishima twese turishima dukomeza mu nzu ariko mbere ko abana bajya kwa papa wabo twarabicaje na mama wanjye turabaganiriza ndababwira ati ntago mbanze murabizi ko ikintu cyose mu buzima naba mfite nakibaha ndabakunda pe n'umutima wanjye ariko ubushobozi ntago buri gukunda ariko muri iyi minsi ntago bimeze neza mwihangane mube mugiye kwa papa wanyu tuzajya tuvugana nzajya mbasura bishoboka ari uko igitarama sinjya musura uwo nguwo mukuru ntabwo njya musura tuvugana kuri telefone nta nubwo mba nshaka no guhura na papa we cyangwa ngo kujya iwabo tuvugana kuri telefone cyangwa wakaza kunsura ariko abo ngabo bo nanajyayo kwa papa wabo nta kibazo nkagenda nkabasura tukaganira kuko ntabwo mba nshaka naho kujyayo papa wabo hari njyayo wenda nka saa sita bavuye ku ishuri tukicara tukaganira nawe mfite ikintu nkabashyira gutyo gutyo ubwo nyine abana twarabaganirije barabyumva abana banjye ni bakuru kandi bazi ubwenge barabyumva bamenya nyine situwasiyo ndimo nabo baransengera bambwira ati mama ntugire ikibazo ahubwo tugira umugambi wo gusenga turavuga ati imana dusenga imana iducire inzira kuko ahantu biganaho nta nubwo banahakunda hari ikigo bakunda bashaka kujyaho njye nari narababwiye ati ngiye gukora cyane nsenge cyane nzi neza yuko mu gihembwe cya kabiri imana izaba yaraciye inzira mukajya kwiga kuri kiriya kigo mukunda nyine aho bigaga umwaka ushize ariko twarasenze nyine ko imana isubiriza igihe baracyari hariya kuko nk'ubu abana bazatangira ku wa mbere bazasubira kwa papa wabo
paka igihe nanjye nzabanza kwiyoruganiza ubuzima bwanjye nkabushyira kuri gahunda nkamenya ngo Amanda mfite wenda ka business nkora kanyinjiriza amafaranga ndi gukora ikintu iki n'iki atari ukudependinga ku bantu nanjye nyine ndi stable kuko abana iyo mbafite papa wabo nta kintu yamfasha nuko wangu mbafite umva niyo namubwira ngo ngiye kuburara na nijana yamu arambwira ati nimba ushaka sinzi impamvu nawe n'abagabo bameze gutyo n'uriya mu mukuru arambwira ati nimba umwana arakunaniye nacyo nagufasha uzajye muzane murere n'uriya munyakenya nawe akambwira ati nta kintu nagufasha nimba wumva ufite ubushobozi bukeya njyewe zana abana mu bushobozi bwanjye ukomeze nzi ko abana nzabarira ubwo rero abana nyine ku wa mbere bazatangira urumva vakanse yose twari turi kumwe urumva ko no kuri mama yapfuye yitabye Imana bahabura nk'igihe ikizami kimwe bahise baza turagumana basubira ku ishuri barangiza icyo kizami barongera baraza turagumana ubu ngubu turi kumwe ariko ku wa mbere abana nzabafata mbashakira imodokari bajye ku ishuri baba bari kumwe na papa wabo abantu bagira ikibazo ngo abana ngo kwa papa wabo bikini papa wabo yarababyaye ntabwo abihakana mu gihe njye nafite ubushobozi papa wabo agomba kubikora kandi ntabwo nzajya gukora amabi ngengo njye kwiyica ngo ndi kurwanira abana ngo ndi kubarwanira ubuzima kandi wenda nanjye kandi ndi kubwica ndi kubicira ubuzima nibura abana mbona bakajya bamenya ngo mama araho nibyo nta kintu naba mbafashije ariko bakabona ko nibura mama araho nibyo bintu yajyaga gukora yabiretse iyo navugaga ngo ngiye kugenda sabe abana banjye baraturikaga bakarira kandi babaga batekerezaga ibyo ugiyemo cyangwa ariyo menya barabitekereza kuko sabe n'ukuri kw'Imana igihe cyose nagiye njya muri ibyo bintu byo kujya hanze nagarukaga ndwaye meze nabi urwaye ikize nararwaraga bakambwira ngo ndwaye amatifoyide ngo ndwaye malaria nazaga meze nabi Brian aka kantu bigeze ukavuga mu kiganiro Brian yavuze ko abakobwa bajya hanze kwicuruza iyo bageze mu Rwanda ngo bahitire mu bitaro n'ukuri kw'Imana Brian rwose nta nubwo nanamuza ariko ibintu yavuze ni yarabivuze mu kiganiro ibintu yavuze nibyo njyewe sabe nkubwije ukuri buri gihe nazaga ndwaye nubwo nabaga mfite ayo mafaranga ni ukuvuga ngo nahitiraga mu bitaro hari n'umunsi wenda abantu bo muri Rwanda yabaranze hari umunsi banzanye mvuye muri Ghana ndwaye meze nabi ku buryo nageze ku kibuga cy'indege baje bari no kuma n'imiti bari kumereza imiti ngo bya penkira umutwe warangiye ukagira ngo bari gufata inyundo bagakubita gutyo meze nabi ndi kubira ibyuya naraje nyigera ku kibuga cy'indege barambwira twite tukujyana kwa muganda bwawe ya ndumva noneho meze neza naragiye nyigera mu rugo mama mbonye nari mfite umuriro uteye ubwoba bahita banjyana hari Nyarutarama ngo kuri baho baransuzuma numvaga ngiye gupfa kuko nahageze bahita bambwira mbona aba imirambo ibiri ngo bari bajyanye ngo nimba ari ngo hehe mfite ubwoba umva nari meze nabi numva ibintu wabonye uzi yuko ntazi impamvu utagize trauma y'iteka ryose nese sabe ubona nafite trauma buriya iyo ndebye ubona nafite trauma nkurebye ntabwo nyikubonamo gusa ntikabura kubera ko wabonye ibintu biremereye mfite toroma ahubwo mu nsengero Imana yo mu ijuru izanyiza toroma n'ifitiye mfite toroma pe nanjye nditekerezaho nkahita mvuga ku bundi ibi bintu koko uyu nguyu ni njyewe byagenze gute nabiciyemo mwibaza mwibaza ujya kuri baho barasuzuma baravuga bati barambwira ngo ndwaye ngo tifoyide ngo namibe bakira mu ntuza mu bitaro urumva narayemo naje kuri 28 z'ukwa 12 umwaka utaha ushize wa 2022 warangiye ndi mu bitaro umwaka wa 2021 warangiye ndwaye ndi mu rugo ndwaye nenda gupfa buri kuvuye kureba abagabo wahitiraga mu bitaro narwazaga nkahita ndwara nkaremba umva nirwaga ndwaye n'abo bakobwa bose b'indaya twabanaga bazi ko nirwaga ndwaye ntabwo ndwaye sida sabe n'imbere y'Imana naranipimishije ejo bundi umwaka ujya kurangira ku itariki 30 kuko burangiye ngira gahunda y'uko umwaka ugomba kurangira nzi uzi ukuntu ubuzima bwawe bumeze yanjye ukuntu ubuzima ariko ni nyasida niyo nkunda kwipimisha none se wabigenje gute ama kubona n'abagabo barenze 10 bangahe nk'urwa resida
Ntabwo mbizi n'uburinzi bw'Imana pe. Kandi nta nubwo nanavuga ngo naririndaga cyane. Ngo mwakoreshaga gakengerizo gusa. Oya hari n'igihe umva n'ukubesha sabe. Hari n'igihe rwose umuntu ashiduka nonese urambira ngo waba wasinze wabaye ibyatsi urumva. Mugaba kugirira impuwe ngo uyu muntu reka mbigenze gute. Hari umugabo nyine nawe ubutafite mu bavuga ati ngende ikorera ibyo nkora biramureba. Kandi navuga ati nubwo nabanduza sida nta kintu. Noneho wowe ari n'igihe ubona taye n'ubwenge wo ukabibona ufite ukumva wamubwira ngo hoya yambara ariko nambara gufite akana ko ati nago nyambara nambara gufite wabaye inkuru ze zengera uraho nga utabasha kumurwa kumva ntacyo warenza mu kuvuga ati byose biri mu maboko y'Imana pe ngewe ibintu naciyemo sabe n'imbere y'Imana ni Imana yonyine yanyirindiye nago navuga ngo narinze ubwenge ngo nzikwirinda ngo cyangwa ngo ibikizo prudence zanaturika cyangwa ari n'igihe umuntu anashiduka nani yo wanakoresheje wanasinze urumva ko kuko nkaba baga wasinze ngewe nago nashobora kuryamana n'umugabo nanyweye inzoga nago bishoboka nago byashobokera umuntu akaryamana nabo bangana gutyo ntarwaye sida nayo narwaye pe n'ukuri kw'Imana n'uburinzi bw'Imana pe nago hari n'umugabo twigeze gukunda nahubwo ubwo buhamya nibagiye kubabwira hari umugabo sinakubwiye cyagiye nyitangira uburayi muri babakobwa bampangira umugabo biki n'ibiki nkanya ngenda nkageza kebisi n'ibiki nyuma hari undi mukobwa twari tuziranye wampangiye umugabo uba hanze muri Tunisia ubundi nagiye mu ndege bwa mbere ngiye muri Tunisia kureba umugabo nyoreje itike ushabigura bigenze urumva noneho hari umugabo noneho twakundanye wari urwaye sida neza neza noneho ngena nabibonye n'ibisubizo bya muri garderobe nkabona ari no kugira anywa n'imiti ngira ubwoba ariko amafaranga ntiwayavirira ngira ubwoba ndavuga ati wasanga yaraneye sida ngira ubwoba noneho urumva cyari ikintu cy'ikigabo gifite n'imbaraga kikakujyaho kigatinda kikuno yari afite n'ibintu ari ibyayi yanywaga hari ibyayi mbere y'uko muryamana hari ibintu by'ibyayi yagendaga bimeze nk'ibintu by'ibibabi akabishyira mu kanu akabanza gukora icyayi akabinywa yarambwiye ngo birango bimutera imbaraga urumva rero ni Imana irinda narinzi ko nyirwaye pe narinzi ko nuriya mugabo w'umunuza ejo bundi wanubure ko wakuru naje kumenya ko ari umutekamitwe agenda azunguruka mu bagore batandukanye kuri tinda nawe numvaga yarayine kuko twageza twarabanye urumva umugabo twabanye hafi amezi abiri twageza aho dutangira kuryamaniraho nta nubwo tugeze twipimisha ntago nakubeshya ngo wowe warizeye gusa njye naramwizeye gusa ntago nagendeye wenda ngo twipimishije ni ibintu byo kwizera gusa pe wumva ukuntu Imana irinda Imana irarinda wiga ariko sabe hari ikintu nibutse kera nyiri umwana kera ndi umwana hari ahantu hari ya ruguru ruguru hari urusengero rw'abadivi hajyaga habaho ibintu by'ibiterane Imana ishimwe ko ibintu byose nshaka kuvuga iri kugenda ibinyibutsa gahoro gahoro iki kiganiro kirimo Imana sabe kuko ari ibintu cyagiye hari ibintu byinshi nibagiwe nyuma mbitekereza ariko ndavuga ati byarangiye ndavuga ati ntabwo ikiganiro nagisubiza inyuma noneho kera nyiri umwana twajyaga tujya gusenga aho ngaho mu badive habaye ibiterane noneho sinzi ukuntu umugore yatanze ubuhamya twajyagayo bakaduha amabibiliya bakaduha amagifti icyo giterane cyakundaga kubaho buri mwaka cyabagaho hari yageranye na ADEPR Nyarutarama usa nk'ujya za Kabuga hari aho Tigo yahoze mbere opposite yaho niho ndumva harimo agahoteli ngo nimba kitwa gute ariko rwa rusengero rwa ADEPR ruracyahari gutya hige ariko rw'abadive rwo bararuhakuye sinzano barujyanye aho none twajyaga tujya kuhasengera tukira abana noneho sinzi ukuntu nagiye twagiyeyo dusanga hariyo umugore wari uri gutanga ubuhamya avuga ngo ukuntu ngo yari indaya avuga ngo yabaye indaya ngo akora uburaya ngo aryamana ngo n'abantu ngo icyo gihe bari bakomeye ngo baba majoro ngo arangije ngo aza kurwara ngo araremba ngwarwara nyine sida ngo ajya muri kane icyo gihe nari nyiri umwana kane ntabwo nari nzi cyari ubu nagiyeyo hari abantu nagiye gusura muri kane na mama yigeze kudutwarayo aratujyana ati muzenye kubereka muri kane aratwereka aratwereka umuntu yajyagayo wavasha ukaza wicujije ibyo wakoze byose utagitukana utakibeshya kuko wabonaga abantu barimo kabisa ukavuga uti nyagasanye kagira ubwoba noneho rero uwo nguwo uwo mugabo arangije arambwira ati se ama ubu ngubu kweri
ibi bintu ni ibicu uri gukora ndamubwira ngo se ni ibiki ndi gukora arambwira ati wowe naguzi yuko ubu ngubu ngiye namajije kwandura sida arambwira ati noneho ngiye nkubwire amafaranga yose nguha sinzi ikintu twashwanye n'uwo mugabo arambwira ati amafaranga yose nguha nutamenye ubwenge ngo uzagire ngo wirinde birakureba umugabo arabimbwira uzu muntu noneho bikwibwira ngiye namajije kubibona ko akweruriye eh nari namajije kubibona ko yagize ko anwe imiti nabonye ninuza ariko ngira ngo wenda arabimisha avuye ku kazi cyo gihe twari turi kumwe hanze ndabimubaza we mugabo ahita byerurira arambwira ngo byararangiye pe noneho uwo mugore dusubire kuri uwo mugore handi hari hari ubuhamya nari nagiye kumva ubuhamya kuba divi umugore aravuga ngo nagyamanye ngo n'abagabo benshi benshi ngo bamajoro ngo abasirikare bakomeye n'ibikingo ndwara sida ngo mera nabi ngo njya muri kane ngo ngeze ngo muri kane ngo ngiye gupfa ngo ngeze kuri finale ngo ngiye kubona ngo mbona ngo umuntu ngo ari wambaye ibintu by'umweru ngo araje nkoraho ngo arambwiye ngo ariko ngo nari ndi gusenga ngo nsaba Imana ngo izanyize ngo mbwira ngo uwo muntu araza ngo nkoraho ngo arambwira ngo nguhaye ubuzima ngo noneho ngo nangira ngo kugenda kugira ngo ni ibintu nazi byari byo umuntu yaduhaye ubwo buhamya aratubwira ati ku buryo natangiye kugenda nyira tuwo muntu nyine yankoze arambwira ngo aranyije ngo amaye ubuzima abaganga hashize iminsi nangira kugenda nyirangarura ubuzima ati noneho abaganga ndababwira ngo bampime ndababwira ngo rega mumpime nge nago ngo ngiye mfite ubuzima nago nyirwaye ngo abaganga bampime ngo basanga ngo ndi muzima ngo bagiye gupima sida ngo basanga ni negative ngo abaganga bose ngo banuza basashika muri kane ngo barume ngo rwa ngo ibintu nago bisanzwe ngo ibintu ni ibiki ngo bagira nyine ngo inuza nyine ubona ko bahise bemera ko ibitangaza bibaho ko Imana yamukije umugore abasobanurira ubwo buhamya ukuntu byagenze kugira ngo akire noneho rero uwo mugore nyine yari kuduha ubwo buhamya tubonye nyine ngo ukuntu ubu ngubu yakijijwe agomba gukorera Imana ubuzima bwe yabuhaye Imana kuko Imana yamukije ikamuha ayandi mahirwe y'ubuzima ariko ngiye icyo kintu akibivuga umutima wanjye nari nyiri umwana ariko nahise mbwira Imana ati Imana uzandinde kuzagukorera ndwaye sida kuri finale ngo numve ngo nanjye ngo ngiye kuza ngo mere nk'uriya mugore uzandinde sida uzandinde uko nzagukorera Imana numvaga nanjye kuva nyiri umwana nzakorera Imana mbwira Imana atari ku Mana nzagukorera nari ikimuga narwaye sida narwaye kanseri narwara ndwaye handi kuri finale uza uje kwihisha mu Mana eh handi ubona nyine ubuzima nta kindi gisigaye ku isi ubuzima handi usabe ugera ahantu ubuzima bwanze birangiye ukatuvuga ati amahitamo ya nyuma mfite ni ukujya kwiseseka mu Mana cyo gihe hari igenda yo ikureka cyo gihe hari igiye kureka ntabwo ibyo nari mbiza ariko ngiye sinzi ibyo binahantu byaturutse ngiye nabisabye Imana kuva no mu buraya ibintu byose nakoraga nawe ati Imana nzagukorera ndi muzima icyo nzi iki gihe kizagera ngo ukorere ariko nzagukorera ndi muzima narwaye kanseri narwaye na ndwara nimwe nubwo naje kwa none se ama ntabwo wagiraga ubwoba buriya iki kiganiro kigamije kwigisha abantu kandi hari abakira uko byagenda kose ntabo tubona nge nawe ariko hari abakira pe hari abakirira mu byo wanyuzemo bibi ushobora gusanga nyagasani nyine ari yari chapitre y'ubuzima utagomba gusimbuka ariko abandi badukurikiye ntuzabigemo si byo ntabwo mbere yuko uvuye hano mu Rwanda ugiye muri Tunisia cyangwa ugiye muri Ghana cyangwa ugiye muri Kenya guhura n'umugabo utazi cyangwa se mwigeze gucudikanaho cyangwa muvugana kuri telefone ari kuri telefone gusa mwahuriye kuri Tinder gusa ntumuzi ntuzi niba ari n'umuntu ushobora gusanga ari n'igindi cyari no gushoboka ntabwo wagiraga ubwo uvuga uti se ushobora kuntera na za hepatite hari igihe umuntu aryamana n'umuntu akandura hepatite B birashoboka cyane rwose ntiwatekereza guti nakwandura sida ntiwatekereza guti ninjya muri Tunisia cyangwa muri Nigeria bazanyikirayo ntabwo watekerezaga ntabwo wagiraga ubwoba cyangwa ikikango ku buzima bwawe umugabo ugiye kureba mu gihugu runaka ubwoba narabugiraga ariko satani nayo numva mfite wenda numva hari ikindi kintu kigomba kundinda nkanavuga tugo nyine ni napfa niko ubuzima buzaba bwanditswe yumvaga nyine ntari narabaye nk'ikihebe nyine iyo satani ari kugukoresha ushobora gukora n'ikintu uzi ko ari icyaha ariko ukumva urabyirengagiza nyine ko ari icyaha
navuga ati nubundi ikintu kizakubaho kiba kigomba kukubaho naho wagicikira. Mama wawe yarasengaga cyane. Uwisengesho ryawe byabaga ririhe? Urabona umuntu uyu y'indege buri muntu arasenga akavuga ati nyagasani ugezeho. Nanjye buriyo najyaga gutega indege nabwiraga Imana ati Imana nubwo ngiye mu mabi ariko uzandinde. Nicyo cyonyine nabwiraga Imana. Nabwiraga ati Imana nzi ko ngiye mu mabi uzandinde. Kenshi navaga nka hano wenda nahaye Imana plan nkayibwira ati Imana ndagiye nimbona amafaranga wenda yo kugura inzu cyangwa yo kugura ikibanza cya business nzabireka nkagenda nkayabona nimbireka ukagura ikibanza ariko ntubire nimbireka nkongera ngasukwa kundi nyine uburi mu kibazo cyangwa ari ikintu ukabwira Imana ikintu buri Imana tuyituye amasezerano menshi ariko nago tujya tuyasohora nk'abantu babantu abana babantu uko Imana buri gihe tora tuyisezeranya Imana nza numurere iki nzakora iki Imana nubigenza gukya nanye nzakora iki Imana ikabikora ukibagirwa ubwo ukumva ari nk'ibintu utubifata for granted ukumva ari nk'ibintu warukwiriye nyina ari ukumva ari ibintu byari bigukwiriye rero ubwoba pe narabugiraga sabe ubwoba narabugiraga ariko nanjye sinzi ibindi bibaraga byankoreragamo none narabaye nk'ikihebe ninkubwira ngo narabaye ikihebe ubyumve nari meze nk'ikihebe no nanjye kandi abantu bakubonaga mu buzima busanzwe postinga ntago bapfaga kumenya ko ariko kazi ukora simbizi kuko ntago najyaga mpfa gupostinga amafoto wenda mabi yerekana wenda avuga amafoto meza yawe wasohokeye kuri hoteli nkano kuri galaxy wagiye ahantu kuruhuka ntago abantu nyine babaga babizi neza ko ariko kazi ko kwicuruza ukora basanga bari babizi na wamenya ntago mbizi ariko nta muntu wakuriwe ngo abe yabigukekeramo na wabikekaga kubera yuko impamvu ni kubikubwira uyu munsi arabakobwa akora ako kazi sinirwa tubona n'imiryango itazi yuko aribyo bintu babamo kandi ndashaka ko utavuze nibyo byibindi ngenda nabazi bari married bakora nako kazi bakabeshya abagabo babo ngo bagiye mu kandi kazi akakubeshya ngo nagiye kurangura akakubeshya umugabo we baramagurwa batwohereje mu akabeshya umugabo ati ngiye gukora aka kazi naka naka gucya na gucya kandi aribyo bakora urumva nzabagore benshi baba bafite abagabo baba bafite n'utundi tuzu bakodesha ku ruhande bajya gukorera mama bi umugabo azi wenda ngo umugore bakora mu iduka hari mu mujyi umugore yifitiye akantuza akageto ahantu akajya kwibaza bagutware niba baje kukorera akajya kwiryamanira n'abagabo muri geto umugabo atabizi rero ibintu biba kuri iyi si ni byinshi sabe ni byinshi Amanda reka nguce mu ijambo gatoya afite ubuhamya burebure afite histoire ndende kandi igamije neza hari ibintu yavuganye na mama we hari ibintu yavuganye n'Imana hari ibintu biri ku mutima we ashaka ko bikizise Amanda yasohoye indirimbo muri za zindi 8 yatubwiye harimo imwe yasohotse uyu munsi ni nayo ndi bubereke nayo turi bubasangize iri kuri chaîne ya Amanda hanyuma kubera yuko hari ikindi gice gisigaye gikomeye ke na mama we kuko mama we uburyo yapfuye muri bukano mama we abantu bajyaga gusenga bakamubwira yuko mu itorero ry'abadive ko muri korari baririmbamo harimo umugeni Oziyana ni korari izwi ni korari ikomeye mu Rwanda bakababwira ko ifite umugeni ubwo buhanuzi bwarakomeje kuri mama we kugera ku munsi wa nyuma ubwo yitabaga Imana yapfuye mu buryo nabwo wavuga ngo nyagasani yari yamuteguje Amanda yabimbwiyeho nifuza ko igice cya nyuma cy'ubuzima bwa Amanda na mama we tuzakiganiraho mu buryo bwihariye ibindi nyagasani azadushoboza ko tubabwira cyangwa bababwira nyagasani azabidushoboze tubivuge mu gice gikurikiyeho babwire ku ndirimbo tuyisorezeho uzagaruke dukomeza ikindi gice indirimbo yitwa Jesus is mine kuvuga ngo Yesu ni uwanjye nayishize impamvu nayishize mu cyongereza nuko yaje iri mu cyongereza kandi iriya ndirimbo niyo ndirimbo ya mbere nahimbye nago bivuze ngo niyo nziza mu ndirimbo zose ahubwo impamvu nayihisemo bwa mbere ko ari igomba gusohoka nuko ariyo ndirimbo bwa mbere umwuka yamaye niyo mpamvu rero Jesus is mine ariyo nahisemo nayo iri mu nzira numvaga izo ngizo nazisohorera icyarimwe wenda nko muri mwakabamo distance wenda y'ibyumweru nka bitatu noneho nyuma kuko ari abantu benshi abantu tuganira nyine numvisha indirimbo zanjye barambwira ati ariko ama ni ukubera iki uri kuririmba uri kwiganza cyane mu cyongereza naguzi ko na mama yarabimbwiye yarambwiye ati se
kubeki indirimbo zawe ushaka gusohora washyize kuri top kuko nayo narazipanze ko zigomba gusohoka kuki ari icyongereza kuki ntabanyarwanda tekereza kubera iki uri ku gusohora indirimbo z'icyongereza no kubera iki basi wasohore imwe y'icyongereza Jesus is mine ugasohora ni ikinyarwanda mugati ngiye ukora nabipanze napanze ko hagomba kuza ebyiri z'icyongereza uzakurikiza icyifuzo cya mama sibyo se usabanze icyongereza ingi wabanje hanyuma ukurikize yindi rangi yindi iri kurangira nayo ni icyongereza ahubwo numva buriya ngo muri kiriya cyumweru gitahana twahita dukora ni ikinyarwanda n'ikayitiza nyine kugira ngo abantu b'abanyarwanda nyine twese nabo bagerweho n'ubutumwa ariko ya ndirimbo ni nziza nanjye ntabwo nari mbi wihimbye hano mu Rwanda cyangwa warukiri hanze mu bibazo Jesus is mine nayihimbye kera yaje kera imaze yaje mbere ya corona yaje muri 2019 nibwo nayihimbye cyagiye wakizwaga kongera ukabisubiramo gakizwa kongera nibwo indirimbo yaje kuko ndabyibuka iyo ndirimbo nayanditse ndi ku rusengero ahantu nasengeraga nari nicaye inyuma yari nagiye gusenga nicaye inyuma ku ntebe y'inyuma iyo ndirimbo nibwo umwuka yanjeho nkatangira kwandika numva najya numva n'akanuza n'akajyana ukuntu gato gato indirimbo ndicara ndayandika kuko n'abapasiteri na mama pasiteri aho nasengeraga ibyo bintu birangiye service irangiye pasiteri bari abantu nyine bankunda bari bazi ubuzima nabayemo bakunda kumba hafi narabegereye indirimbo ndayibereka ndanayiririmba ikindi cyumweru gikurikira bama umwanya mu rusengero ndayiririmba abantu barishima barambwira tufite imana pe uzi kuririmba indirimbo mbasobanura nyine ukuntu yaje niyo mpamvu iyo ndirimbo kuko ariyo ya mbere yaje niyo mpamvu nshaka ko ariyo ya mbere ibanza gusohoka izindi nazo zizagenda ziza noneho hari n'izindi inyuma y'izo umunani hari n'izindi zitararangira zo noneho ngenda mimba muri iyi minsi nkagenda wenda ugasanga hariho udupariti wenda nka refro yonyine n'agapande kamwe bigasaba ko ngenda nzuzuza kuko indirimbo zanjye ni njye uziyandikira wenda nimuzabonamo amakosa simbizi bazajya bagwa comments nimuzajya mubonamo amakosa mwe nyamuneka mujye mumbwira mbwa atamando wenda gutya na gutya na management mfite ibintu byose nyine njye byikorera nkavuga ati gusa mfite abantu ngenda nka studio nkagenda bamwayibereka hari umupapa twajyaga turirimba naho ngaho muri redeem daho ngaho kereye ndirimbo aho nasengeraga iza yari afite ubuhanga bwo gucuranga n'ibintu ubuhanga bwo mu muzika niwe rero nifashishije niwe ngenda tugakorana akaba yambwira ati gutya na gutya nawe wenda uri kuririmba cyane cyangwa amanura ijwi nuko nyine ariko harimo amakosa rwose abantu bambwira nta kibazo tukabikosora yego ni mwebwe dukorera abantu ndi gukorera imana namwe kandi kugira ngo bakore ku mutima abantu babohoke bave mu byaha baze ku mana kuko ikintu ushaka kubwira abanyarwanda umuntu wese unyumva wumva ururimi mvuga mu byaha ni habi kwa satani ni habi nakiza cya satani urabikora ukumva ko icyaha cyose ni ikibi icyaha cyo kubeshya ikintu cyose cyitwa icyaha kiragenda kigakura kikabyara urupfu rero ndashaka ko abantu tubohoka tukava mu byaha tugakurikira Yesu kuko iyi si sabe reka nkubwize ukuri wenda mumbabarire gutwara umwanya wanyu nabonye ibintu byinshi muri iyi si binera ubwoba wenda hari abantu bashobora gushidikanya kuvuga ngo Amanda wenda ngo bagiye ngo kuri televiziyo ngo kwikugira ngo uhimbahimba no kubeshya guhimbahimba ngo yiyerekane kwa kundi nabonye abantu basigaye batwika abantu baranabeshya cyane ukabona umuntu aririmbye basi n'ikiririmbo kiraho kugira ngo gusabone yajya mu itangazamakuru sabe ntabwo ari ibintu indirimbo iyo nyizana cyangwa ashaka nk'abantu mfite we ntabwo ari ukwiyemera pe ariko nibura muri famiye yacu harimo connexion ho gatoya ukuntu indirimbo mfite iyo nzifata nkagira wenda nkagerageza nkakora nk'ebyiri cyangwa imwe yonyine n'iriya Jesus Salon nayo yonyine yari gutuma njya mu binyamakuru sibyo abantu bari kunseka ngo naje kuvuga ubuhamya ni ibintu ndi kuvuga kugira ngo bibabohora abantu bazamenye noneho pariti ya nyuma niyo nziza izavuga ukuntu nakijijwe ngasenga imana ikamba hafi tugasengana na mama nago naza guhimba sabe maze ibyo hafi ukwezi ni kuranagera
yapfushije umubyeyi mama wanjye yapfuye urupfu nanjye nazi ibaze umuntu w'umubyeyi w'umukecuru igare rikamukubita mama yapfuye ari kwambuka agiye abashuti be bari nk'ari imbere ari kubarira bo muri korali yapfuye mu gitondo ku cyo tuzabigarukaho kandi bari bagiye mu murimo tuzabigarukaho nabwo nubundi buhamye bwo ako bya urupfu rwa rwari rubabaje kuburyo iyaba imana itaraneguye ngo mbe ndi umuntu ukomeye imana nari kuyirekura nari kubivaho sabe nari kubona ko imana namuhigira nari kuyanga pe kuko ibintu byose nango numvaga ko mama wanjye agomba kugenda nonaha numvaga ko nibura mama zapfa nanjye yarabonye ibyiza byanjye ari cyo namukoreye nk'umwana nkamwitura nk'umubyeyi y'amasengesho ye n'ibiki byose ariko navuguruza umugambi w'Imana kandi by'Imana yakoze ndabishimira ni Imana narabyakiriye ndiyakira nago naburana ni Imana izi ibyiza bigomba kubaho yego Amanda eka tubahe iyi ndirimbo wasohoye uyu munsi hanyuma ibindi tuzabirebaho ikindi gihe mu kindi gice hari kindi gice cy'ubuhamya bwe kuko yakijijwe ntago murabyumva ko nyina yamusengeye nibyo bari baravuganye mbere yuko ava kuri iyi ni gice cy'ingenzi cyane na uri mu byo urimo none ahangaha bibi wumva bya nyuma na nyuma biremere kurusha ibindi wahindu nawe wumva ko hari igihe umuntu aba yarakoze ibyaha biremereye hari ibyaha bikomeye n'ibyoroheje ukumva yuko nyagasana adashobora kukwakira byarangiye nawe wahinduka kandi birashoboka dushingiye ku buhamya bwa Amanda muzumva ko yakijijwe Amanda wakoze cyane nyagasani akugirire neza naho gutaha wakoze cyane yego